umuntu wamubwira atari kibara ntigushaka kuboha umusatsi ehe ubuse abantu bose bazaba badepere ntaga abantu bose bazaba depere ahubwo abantu bose bazaba bukuri abukuri bose bazaba bukuri abakristo bose bazaba bakristo wakumbise neza ntaga abantu bose bazaba depere adepere harimo abantu imana yambwiye yuko hari abapasteri yahaye kwigisha ukuri murangije mukajya mutana mujinuza mukajya muvuga ubutumwa bw'abantu kugira ngo munezeze abantu imbwira yuko abantu binjiyemo hari bakaba ibisambo bakaba bagambanyi donc bakinjirana kwicana bakinjirana uburozi no kurogana bakinjirana gusambana icyaha kiragenda kirabapeza kirabaremerera kirahindura intumbi no kubora kirahinyine ruvuga ngo ime rero imana noneho irambwira mu gitondo izintu kimbwira ngo bose ngo barasambana akavuga ngo na Dawidi yari umunya irambwira ngo ni muri ba Dawidi igihe cya Dawidi cyararangiye ukubaza ni waseseye ese ibikuzuye ni ibiki hanyuma imana yambwiye ngo nkubaze wa mugore ninde wagutumye kwigisha ninde wagutumye guhanura ninde wagutumye gushumba ubu ijambo ku ijambo imana yambwiye yuko abagore ijambo riza bitwa ko ari abapasiteri n'abaposa yavuze ngo ijambo n'imirimo bizabatsinda ijambo n'imirimo nabikubwiye ijambo n'imirimo bizagutsinda imana yaguhaye umwuka wari guha kwingingira igihugu kwingingira abanyarwanda kwingingira umuryango wawe no kuwusengera ariko wowe kuko ushaka kwibona ahanga ima ijambo riri hano mu bakora ino bakabiri abanyarwanda bazoroherwa bakire mu izina rya Yesu Kristo ariko bareke kubabeshya bareke kubabeshya nta muntu w'imana wirukanka inyuma y'amazu wirukanka inyuma y'amamodoka nakubwiye ngo araba bashaka kugira ngo bajye guhanura umukuru w'igihugu kugira ngo bagire gute bamenyekane umukuru w'igihugu bibaye ngombwa ko imana imukenera cyane yamurotesha cyangwa se nyine ubwo agakenera ahubwo umuhanuzi ariko ntabwo abantu aribo bajya gushaka umwami kandi nakubwiye yuko umwami ari wushyira hejuru umwami niwushyira hejuru wo yasize yego uri kunyumva neza kandi nta bisigo biba mu murimo kandi nakwibukije yuko imana ntabwo dufite ubworo bwo gukina amashyi yawe no gukubitirwa amashyi bavuga ngo umuntu w'imana arahageze nimukubitire nuze no kuvuga niryo vuga butumwa ngo munyeganyeze mugira amen ese wiri guteresha abantu amen haleluya imana nyagasani imana cyakoze imana yongere guhirira ubuyobozi bw'u rwanda yirukana inzererezi n'ingegera wanyumvise reka nsobanurire iryo jambo riri mu ngegera kugira ngo hatabo batazajya bavuga bati uriya muntu w'imana avuga amagambo atandiye ahangaha ezekiyeli bice makumyabiri umurongo wa makumyabiri na gatanu n'uwa makumyabiri na gatandatu ndayasoma nuko mbaha amategeko atabonerewe n'amateka atababeshaho kandi mbandurisha amaturo yabo kuko bacishije imfura zabo zose mu muriro kugira ngo mbahindure ingegera babone kumenya yuko ntabwo abana n'abantu bafite umutima uboze kandi muzima Yesu yaravuze ngo nyine nkunda bankunda kandi abashaka n'umwete bazambona biri hano mu migani 8:17 rero kubera yuko Yesu nyine akunda abamu Yesu azi gutandukanye Eliya rega n'abantuzi 850 nabikubwiye Yezebeli agwijije abahanuzi mu isi kandi nakubwiye ngo rega icyo kibi n'ikinyoma ntabwo kiri mu bo mu Rwanda gusa ahubwo ni uko u Rwanda nyine mwe abanyabyaha nimukarabe namwe ab'imitima ibiri nimweze imitima kandi impamvu usambana n'uko nta sezerano ugira umuntu wese utagira isezerano arasambana kandi agasinda kandi agasinda ikibiki mubabare muboroge murire ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga ibyishimo bihinduke agahinda mwicishe bugufi imbere y'umwami imana kuko aribwo izabashyira hejuru umuntu wese udacira bugufi imana imana izamucisha bugufi kandi nigucisha bugufi izakuramende izakumena abanyarwanda sindi kurwana ishyaka ry'abahanuzi sindi kurwana ishyaka ry'abavugabutumwa cyangwa ry'abapasiteri singwana ku ishyaka rya DPR nkurikirana neza Yesu yampaye kuvuga uyu murage data yitwa bucyana Yohana yaritahiye imana imuha umugisha kandi ishimwe yuko yamucyuye amahoro ikamuha ubugingo mama yitwa nyirambanza langwida mvuka ku nkingi nyamagabe hanyuma kugira ngo ubyumve neza wowe uhisha impamvu zawe nkuko n'ubundi uzaba igishimwe ntiyoberanya kuko n'ubundi nta kuri ubutumwa ntuzi n'uwahamyaho imana Pawulo yaravuze ngo nabanje kugira gute nabanje avuze ngo abo bahanuzi genda kubwiye ngo umwami we ashakisha umuhanuzi nakubwiye imana iyo ishaka kuvugana n'umwami kugira ngo yereke ko imana ariyo yimika abantu iteza ikibazo umwami we akaza gushaka umuhanuzi ntabwo abahanuzi bajya gushaka umwami iriya ni abominasiyo wanyumvise neza erega Yozefu baramushakishije kutanyumva se aho kantu gasobanuye Isirayeli biyambura iby'umurimbo byabo batangira ku musozi wa Horebu no mu rundi rugendo rwabo rwose nimba atari ukuri iyi bibiliya muzayitwike
ariko mujye mureka kwirirwa mubeshya abantu. Nimba udashaka gukurikiza ukuri kwa Bibiliya, ugashaka gukurikiza ukuri kwa Zayoni, ni kwa Resurrection, ni kwa Bethesda, abwira abantu ICD nuzavuga ngo ariko twege muri Bethesda ngo twenunze ngo twemera twemera kugira gute kwambara amapano ninuze. Ese ubwo 98 ko numva amateka yawe yuko ngo wakizaga kanseri ninuze, kandi Satani nakubwira ko afite impano zo gukiza amasida n'amakanseri, ubundi se si wuyateze. Wanga abibone, wanga abanyabinyoma, wanga urunuka umwicanyi n'umuriganyi. Ntabwo Imana ari intambira kiri inshuti yanjye. Imana wiyitiza amajwi, wiyitiza ubuhanuzi, Imana tuzayihanurira. Rero ni ukuvuga ngo wowe jya ubanza utekereze uwo uri we, kuko Paul yaravuze ngo ujya idini rimwe rya DPR ryafashe. Mpamvu mvuga gutyo, kuko Yesu yambwiye yuko nyine nta kurobanura. Yesu yarambwiye ati abantu bafashe amagambo y'Imana bajya kuyagira umuhango. Uri kunyumva neza? Ubutumwa bwiza bafashe ubutumwa bwiza, Imana irambwira ngo igitambaro gifite ikintu gisobanuye mu bwami bw'Imana ku mukobwa no ku mugore. Hanyuma ADPR abayavuga ngo umuntu wamubwira atari ko Imana ntigushaka kuboha umusatsi. Ubuse abantu bose bazaba ADPR? Ntabwo abantu bose bazaba ADPR, ahubwo abantu bose bazaba bukuri. Abukuri bose bazaba bukuri, abakristo bose bazaba abakristo. Wakumvise neza? Ntabwo abantu bose bazaba ADPR. ADPR harimo abantu Imana yambwiye yuko hari abapasiteri yahaye kwigisha ukuri murangije, mukajya mutana mujyinuza, mukajya muvuga ubutumwa bw'abantu kugira ngo munezeze abantu. Imbwira yuko abantu binjiyemo hari bakaba ibisambo, bakaba abagambanyi, bakaba Imana igihe kimwe yarambwiye ngo wigeze ubona umugabo wose? Ntabwo nino, ntabwo nigeze mubona. Irambwira ngo wambwira uruganda rukora ubukuru gutwa aho ruba? Hanyuma irongera irambwira ngo wambwira uruganda rukora ibimwira aho ruba? None wowe uraza gukabya, urashaka ko bavuga nk'uko ubishaka, uri Imana se? Urabwira abahanuzi guhanura nk'uko wowe ubishaka? Ubwo se wowe ntabwo uzi gupfa? Se wowe ntubizi? Wowe se wavuyeho ubundi uzajya? Wowe kuki? Ese ubwo iyo wowe ushaka kubwira abantu ntushobore ko bakubwira wumva uri iki? Urabwira Imana uri wowe ushaka? Wowe ushaka kuvuga abantu no kubakangisha, bereka yuko mbese ubafiteho impamvu z'ubushobozi. Kandi nuvuga ngo kugambana kwawe no guteranya kwawe no guca ibico kwawe, ariko navuga ngo Imana izabikorosaho. Tumye bw'uko umugabo tape enefode sadeli shari reme enefode sadeli shadeli vasari tapi liva nisanini shadeli vasari. Imana ivuge n'ibishima, hanyuma kabiri, hanyuma ijambo rivuga ngo iki? Riravuga ngo aya mahorana nakubwiye yuko ari ay'abishima ye. Nabigusobanurire neza, nabikubwiye biri mu bacamanza 8:24. Umuntu araza akakubwira ngo nize teoloji, ngo ni dogite, ni uko nyine kugira ngo yibe abantu ni ukugira ngo ase aye aravuga dore he aba ni abanyabutayu n'inzererezi bari abavuye he? Bavuye wowe wavuye he? Wowe wavuye he? Wowe wavuye he? Wowe kiyeti kiyevu bagire famousness, bagire kumenyekana, ariko bamamariye kunuze ku maraso y'abantu. Hanyuma 777 bivuze ngo nabo batanga ibitambo, bakaba batanga amazu nka ukabona amazu arahiye cyangwa amasoko arahiye. Iriya ni sisiteme ya Satani. Uri kunyumva neza? Amamoto agashya n'ibindi bintu murabizi, mwebwe mwabakonikoni murabizi neza ibyo mvuga. Hanyuma 555 n'uburi idini rimwe rya DPR ryafashe. Mpamvu mvuga gutyo, kuko Yesu yambwiye yuko nyine nta kurobanura. Yesu yarambwiye ati abantu bafashe amagambo y'Imana bajya kuyagira umuhango. Uri kunyumva neza? Ubutumwa bwiza bafashe ubutumwa bwiza, Imana irambwira ngo igitambaro gifite ikintu gisobanuye mu bwami bw'Imana ku mukobwa no ku mugore. Hanyuma ADPR abayavuga ngo umuntu wamubwira atari ko Imana ntigushaka kuboha umusatsi. Ubuse kanizere ko mumeze neza kandi muri amahoro, nshuti bavandimwe mwese mukurikira ibiganiro byose bica ku Musaba TV kandi mugakunda ijambo ry'Imana. Neza y'Imana ibane namwe kandi umugisha w'Imana ubomeho ndetse n'abanyu bose. Hafi na kure muherereye, nizere ko mumeze neza kandi mushima Imana. Mvuze hafi na kure, mvuze amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Mwese ndabasohoje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Aho uherereye hose ushobora kuba utishimye, ufite ibibazo bitandukanye, intambara, ibigeragezo, ndetse no kugira ngo uhumurize nkubwire ko Imana igishoboye kandi
ukuko kwayo ntago kugize guhera iracyakora imirimo n'ibitangaza uko yari iri kera n'uyu munsi ni kukiri nayo nutekereza urasanga ejo hashize ukomeza uyu munsi birutejo ibyo bigutere kugirira imana icyizere umve ko nibindi izabikora uri mu munezero wishimye umeze neza ibyukora byose birikwemera akazi karahari ubuzima buraryoshye muri make uri kuryo ugahaga reka nkubwire ngo ntikubere impamvu yo gusuzugura imana cyangwa se kwitera umugongo ahubwo bikubere impamvu yo kugira ngo ubahishe imana muri byaguhaye ibyo bizayitera gukora n'ibindi ntago nkubwiriza icyo gukora cyuze nuko twinjira mu kigano cyacu ngize umugisha nanone wo kubona n'abakozi b'imana murabona kuri screen barasa neza bambaye ubwiza bw'imana muri kubabona no kuri kw'imana nishimiye kubana mu kigano cyacu cy'uyu munsi rero cyo ngusaba no kugira ngo ubaye natwe kuva dutangiye kugeza dushoje cyo nzi cyo harimo ubutumwa bwawe harimo message yawe harimo ibiraguhembura nange birampembana cyano ngiye kwica nange ndumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bana natwe reka mbaye ikazi ndabasuje mu izina rya Yesu amina mumeze neza turashimira umwami witwa Yesu Kristo yego imana ishimwe kuba mutuje cyane zo byageze kubera Yesu Kubera Yesu. Yesu atumye mutuza cyane. Kubera ijambo ravuga ngo mwituze no mubyiringire. Imana itangamo imbaraga. Imana ishimwe. Hanyuma kandi twebwe aho ngaho twarayemereye kugira ngo batavuga ngo twebwe twaranze. Twemereye impamvu zo kuturiza Uwiteka. Nitabye Imana. Bavuga ku Imana oya kwitaba Imana ni ukubeshya. Abantu bababeshya ngo kwitaba Imana. Guhamagara ku Imana no kukuri kandi guhamagara kw'Imana nuko umucyo ahana Imana ihagarara mukuri naho ibyarira ikabyarira mukuri naho ivugira ikavugira mukuri ikibi rero nicyo cyita bahubwa ikinyoma repe en fodesa ikibi nyine gisanganira ikinyoma none hari akantu uri kuvuga kakanyica aho ibyarira ibyarira mukuri naho ikorera kumvisha ari ubwa mbere ashimwe Yesu amina haleluya imana ishimwe dukana mu minsi ishize hari haciye iminsi itari myinshi cyane ariko kandi uko biri ntarambabaza amakuru yange ndabona mumeze neza ni ukuri turashimira uwo mwami mwiza cyane Yesu ashimwe icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama duhimbaza izina rye amina haleluya amina duhimbaza uwiteka duhimbaze izina ry'uwiteka na biriya byose niwe wabikoze uhamagara kwe nuko umumaro kuko ibihamagara ni byinshi yego isibamo urusaku n'induru ariko ibyuzuye Yesu ni ubuntu ugeretseho ubugingo manishimwe amina guhamagara kwa Yesu guhamagara kwa Yesu ni ukumumaro uti bihamagara abantu ni byinshi yego kandi amajwi ari mu isi ni menshi ni menshi cyane ubwo hari amajwi atandukanye kandi sawe ari guhamagara tumenya gute ryahamagara ni ijwi ry'igisambo ni urusaku ariko ijwi ry'umukozi ugomba gushima ni ugutungana yego imana ishimwe amina ndabanezerewe cyane ndeshimye cyane imana ishimwe natwe turanezerewe aha rero ndakambabwire ngo ahangaha ni mu rugo mujye mwisanga kandi turakeneye abantu badukurikiye baduteze amatwi muri kano kanya nyabona numva ikiganiro ujye wihangana numva ufashijwe ugiheze n'abandi bantu n'ubamenye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndashaka yuko uburyo dushaka ko tubona ikiganiro uyu munsi hari abantu sinzi impamvu ariko mwa bantu mutege mukurikira ikiganiro mujye mwihangana murangize ikiganiro cyose kirangire muramvuga ati nta nomero twabonye mumaze mutange nomero za telefone twinjiye mu kiganiro cyanyu Imana imuha umugisha cyane umuntu w'Imana dukora icyo ngicyo avuze nimero ni 07788 21 51 07 ndasubiramo 07788 51 07 Imana ishimwe cyane yitwa Ntawukuriryaho Foster mbere kacyari umuntu ukomeye mu gihugu yego murakoze nimero zanjye ni 07788 75 093 ngakuvuga cyane nawe 07788 75 093
turabizi kuri umukobwa tuti no gusenga isenge umufasha neza neza mani muhumugisha Josephine mani muhumugisha Josephine imana arasa na Yesu cyane nuko nuko arasa na Yesu nuko yego nindi kuvuga rero ngo nishimiye kubana namwe kuri uyu munsi kandi n'iciro imbere yange kashimye imana yuko ifunguro itunga ubugingo bwacu uyu munsi imana ishimye ko kuri nyoza muri mwebwe reka tuvuge ngo imana nabyo nibishimire amina amen noneho rero uyu munsi ntago nshaka ko turatinda cyane tugiye kuza twinjira mu kiganiro cyacu musi musenge imana ubundi turi kuno tukijyana tukijyana mu zina rya Yesu uwiteka data mu zina rya Yesu turaguhimbaje Yesu manuka ubane natwe wavuganye natwe nijoro uvugana natwe mu gitondo mu rucerera baturinze wabanye none twicaye imbere y'ubwiza bwawe mana wino ube muri kamera kuza kuri wino ube mu maso ya Foster wino ube mu maso ya Josephine wino ube mu maso y'umunyamakuru Nepo mwijina rya Kristo Yesu n'abari abantu ahubwo izina ry'Uwiteka rikora imirimo kandi risohoze inama z'ukuri no gukira kugira ngo ukira kizwe yego kandi tape enfo de sadene shine numva yumvire hanyuma Uwiteka ahabwe icyubahiro amina amen mana ibaho umugisha twinje mu kigamo cyacu cy'uyu munsi ubwo duherukana wari kubwira abantu abwira ati nyamara ibihe umukora ntago ari byo ntago ari byo ukitire muka hano uyu munsi tatubonye liste y'insengero ngo zitagomba gukora ku butaka bw'u Rwanda bitewe n'impamvu zitandukanye yego biriya bintu makimara kubibona nibyo wari kutubwiriza wabihuje gute oya Imana ivuze ubundi imvugo y'Imana yego isobanura ukuri nabivuze kandi Imana guhari Yesu ntagira abapagashi Yesu ntagira za nyakabyizi kandi kubera yuko bamubesheye Yesaya 57:17 ijambo riravuga riti icyaha cye cy'umururumba nicyo cya ndakaje ndamukubita narihishe ariko akomeza gusubira inyuma mu ngeso ze zikundwa n'umutima yego hanyuma rero Yesu abana n'impamvu z'abafite kugira gute kunyurwa yewe kandi kubera yuko Yesu ari wunyuza abantu mu nzira ye kandi iyo nzira y'Imana yitwa ijambo n'umundi yavuze yarihaye Mose buriya Mose yarahishuriwe Mose ntiyahawe amategeko ahubwo ijambo ry'Imana ryitwa itegeko yego nuko kuntu nabivuga kandi n'ubundi Yesu akomeje nyine kuvuga akomeje kuvuga no kuvuga ngo ni igihe cyo kugira ngo akubure Yeze imbuga ye kwa Boazi haringana Rusi agabana umugisha kandi kugabana umugisha kwa Rusi yanze kugira umutima w'uburyarya no gusomana kubi mutima w'uburyarya no gusomana kubi aravuga aterega ntunyingingire gusigara wowe Naomi imana yawe igihugu cyawe bivuze ngo nepo niyubaha imana abantu bazakumbura u Rwanda barukunde ariko nepo yabaye undi ahubwo mbese azanira umuvumo igihugu bivuze ngo aba bakozi gito n'abashumba gito bateje igitutsi n'igisuzuguro n'umuvumo igihugu ariko Imana ivuga yuko n'ubundi ikoti ry'urupfu baryambaye bivuze ngo Imana ijya guhagurutsa Samweli yamaze guciraho iteka n'abahungu be Imana ijya guhagurutsa Dawidi yamaze kubona igikwiriye urubyaro rwa Sawuli ubwo ndi kuvuga kwa guhamagara kw'Imana kandi guhamagara kw'Imana bisobanura yuko Imana irebanurira umukiranutsi wayo ikibazo bivuze ngo rero ikibazo ni umugisha ku mukiranutsi w'Imana ntabwo ikibazo ari ikibazo ku mukiranutsi cyangwa ku mugenzi nk'uko indirimbo ivuga ngo mugenzu ragana mwijuru ojye tombera Yesu azakuyobora mahoro ye ujye muhanga maso ujye we ujye muhanga maso Yesu
Ujo muanga maso yesie Ajari ndumutumbiri Kumangwa na nijoro Nguyo shu tukwe nguyo vinzi Ujo tumbira yesu Ukomezi nziri funga nyeye Umukure wa maso Ujewe Ujumu wanga maso yesu Ujumu wanga maso mgamie Ajari ndumutu mbirie Kumanywa na nijoro Mweye nzere tagaraga Hai Hakawa mukabugibugi Yes ati jendi kumge nawe Ujewe mbira yesu Aleluya Ujumu hanga maso yawe Ujumu hanga maso yesu lehe Ajari Ajari ndumutumbirie Kumanywa na nijoro Urufu yi urufu nirusha kuwargo Oje tombira yesu Nibgaza kugeza mnijuru ye Uso ora mahoro Ujumu hanga maso Ujumu hanga maso yesu yi Ajari ndumutumbiri Yeho kumanywa na nijoro Amen. Wakumvise Yesu agira abasaruzi ntago agira ibirumbo kandi nurumbya kurumba kwawe niwe bizibera nakubwiye ko igihe cyazanya kabyizi igihe cy'abapagasi Yesu akirangije mu isi kandi Yesu yambwiye yuko Imana ije kumenagura ibigirwamana byose byo mu isi abantu bari kubakabirizaho nepo ndagira ngo nyumve neza kano kana uyu muntu yiza kukubeshya ngo iyi ngurumva microchip ese ubundi ko Yohana yarebye ikirere mu ijuru akajyanwa mu ijuru Yohana bamushyira mu ngunguru avamo afite uruhu rw'abantu Yohana ajya ku kirirwa cy'ipatimo kugira ngo Imana imwerekaneho yuko ab'Imana badakonje kuko Yesu yaravuze ngo abanje n'umuriro Wari kunyumva neza hano Zaburi 104 niko amagambo avuga tepe enefo de sadene ijambo riravuga nyine ngo abagaragu bayi bahindura iki yewe ibirimo iby'umuriro hanyuma abamarayika ikabahindura imiyaga hanyuma no kuvuga ngo Yesu kuko adashobora kwemera ibikonyereye cyangwa se n'iby'akazuyaza za petetre cyangwa se babandi ba donc baba muri za midnight cyangwa se bakaza bano muri za me disket cyangwa se muwenda mu donc mubiciriritse umuntu narakubwira ngo yewe nambaye ka petetre na wamenya na wamenya bya Yesu byapfuba hanyuma ariko hanyuma gahise sehene yaza tukagendana rero Yesu ntabgabana n'abantu bafite umutima uboze kandi muzima Yesu yaravuze ngo nyine nkunda bankunda kandi abashaka no mwite bazambura biri hano mu migani 8:17 rero kubera yuko Yesu nyine akunda abamu Yesu azi gutandukanye Eliya rega n'abantuzi 850 nabikubwiye Yezebeli agwijije abahanuzi minisi kandi nakubwiye ngo rega icyo kibi n'ikinyoma ntabwo kiri mubo mu Rwanda gusa ahubwo n'uko u Rwanda nyine ashaka kurwerekanaho ikirere kizima Yesu ashaka guhagurutsa u Rwanda ahubwo kugira ngo yicaze amahanga kandi kugira ngo abanyarwanda babe imbuto buriya igihe kimwe umuntu wakunze kumva abantu bavuga yewe n'ubundi abanyamahanga ntibari ubwoko igihe n'ubundi ukora icyaha nturi ubwoko nuvuga ngo ukiranuka niwe mukiranutsi niko ijambo rivuga niko Yohana yavuze wowe nimba usambana nturi ubwoko ahubwo uri ubwoko buvumye uri ubwoko bw'umuvumo mbese uri ubwoko bw'ibicenya hano Zaburi 39:5 uravuga ngo umenyeshe iminsi yanjye menye yuko hari igikenya yari Dawidi wongu yari yara yari ishinare yica idubu yica Goliyati uri kunkurikirana neza uyu munsi wa none ukabona umuntu afite pink kandi urumva agashaka kuririmba Yesu ariko agahakana Mose
akaza nyine kuvuga ati oya nibyabarewe kandi reba amagambo ari hano muri Mateyo 13:52 ijambo riravuga ngo nico gituma umwanditsi wese wigishijwe iby'ubwami bwo mwijuru agereranywa na nyine urugutanga ibintu bishya n'ibyakera bikwe mu bubiko bwe no uhakanye ibyakera kandi ijambo rivuze hano mu Efeso ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi kandi tape enefode sadenisha Yesu Kristo niwe buye rikomeza imfuruka niwe jambo ry'ukuri hanyuma rero urufatiro dufite Yesu Kristo hano mu magambo y'abaheburayo 11:23 ijambo rivuga iki riravuga ngo ababyeyi ba Mose bamaze kubyara ko kana bakabona ko ari keza ngo nabwo batinye itegeko ry'umwami ahubwo bagahisha amezi atatu hanyuma kabiri hanyuma ngo Mose nawe amaze gukura atekereza yuko kuba bamwitirira umukobwa wa Farawo atari iby'agaciro ahubwo ngo abone ko icy'agaciro ari ukujya kurengananywa n'ubwoko bw'Imana abirutisha kumara umwanya munini yishimira ngo ibinezeza by'ibya ngo kuko yatekereje yuko gutukwa muhora Kristo Yesu ngo ari ubutunzi buruta ubw'abanyegiputa bose batunze kandi nk'uko yatumbiraga ingororano azagororerwa mu kuri muri Kristo Yesu rero Yesu aje yahamije Mose hanyuma Imana ifite ikibazo cy'uko uyu munsi wa none umuntu tape enefo de sadenisha umuntu ari kuririmba yambaye pasua kandi ijambo rivuze ngo iki arusatuye imbere ari n'usatuye inyuma bose ni bamwe arusatuye ku ruhande n'usatuye imbesi bumose nuvuga ngo n'usatura munuze aho ngaho nimi hari umuyaga w'imbere hakaba umuyaga w'inyuma hakaba umuyaga w'ibumose hakaba n'umuyaga abandi nahoze nkubwira aya mapenke n'aya matatuaje biri hano mu gitabo cy'abarewi reka nakuvugiye ngo kwitegekwa n'ijambo ry'Imana nta nyuguti zavaho uzarebe ibyanditse hano mu barewi 21 umurongo wa 5 urebe mu barewe hari ya 19 murongo wa 27 hari kureba amapenke niyo ari muri aya macacizi izo penke zawe zirasuzuguritse inshuti yanjye nagira ngo nkubwire ko tatuwaje zawe uterura gatatu ari ku runyona rwo rukaziterera ese ubwo umutari mutima nuzahe rero icyo nkubwira Vivian Defoe yazize iki se yakinaga football apfa muri 2002 hari abatware turabizi neza none se nimba we akora siporo ariko akicwa n'umutima ariko nuko yari yanze gutamba igitambo cya nyina yari yanze gutamba igitambo cya nyina reba uyu Kanumba hano Tanzania urwo yapfuye kwamamara kwawe kuza umwana Imana rero ni ukuvuga ngo icyo nashaka kukubwira iki ari iki kimina cya shinari cyaje 310 cyari ikinyoma kije gusenya ubutumwa bwa Pawulo Satani yagiye inama zo kugira ngo kandi ubwo ari gutegura ngo iki igitabo kizagira gute kizarwanya Bibiliya cyo muri 322 ijambo riravuga ngo twige dusenga ibyo tuzi hano muri Yohana 4 kuko agakiza gakomoka mu Buyuda kugira ngo asobanure neza ijambo ry'ukuri rikiza aho riva ni Yesu Kristo uvukira Betelehemu ha Nazareti rero bavuga ngo yewe Betelehemu nubwo uri muto uzaguka rero ijambo ryavuze ngo iki nimba umuntu agira umururumba nuko adafite kunyurwa kuko ijambo ryavuze hano muri Timoteyo 1:6 ngo icyakora kujyana kuri 6 6 akavuga ngo icyakora kubaha Imana yo gufatanije no kugira umutima unyuze kuvamo inyungu nyinshi kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzanayikuramo ahubwo ngo ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro bitunyuze ayo ni amagambo yavuzwe na Yakobo ngo numva ibyo kurya n'imyambaro nzagaruka kugushimira aha ngaha rero uyu munsi wa none Imana yambwiye ngo mbaze wa mugore we ninde wagutumye kwigisha ko Imana ninde wagutumye kwigisha Pawulo yaravuze ngo kuko nyanga ko umugore yigisha cyangwa ategeka umugabo genda usaba akazi donc ube guverneuse ube ministre ube umudepite mu isi ariko kwa Yesu Yesu yahakanye yuko mu bwami bwe umugore ataruta umugabo kandi nuruta Sara ijambo ryavuze ngo iki ryavuze tape erebe unkurikirane neza wikitiranya kanani y'isi na kanani y'ijuru Imana irakwemera kuko ikwemerera ubugingo kuko yanagupfire kandi uzabona ubugingo hanyuma mu bugingo baca bugufi uyu munsi wa none hano Yesaya 3:12 ijambo riravuze ngo ubwoko bwanjye burarenganywa n'abana kandi burategekwa n'abagore nyamuna ubwoko bwanjye bakuyobora barakuyobya bakarimbura inzira unyuramo kubera iki ne kubera abantu uyu munsi wa none bari kwiyuzuzamo ubuhamya bakiyuzuzamo imbaraga Imana itabahaye bwiye ngo aho mu migani 21 umurongo wa 5 aravuga ngo tepe enefe de sadene shadele vasa ngo amahwa n'imitego biri mu nzira y'ikigoryi ngo ariko urinda ubugingo bwe azaca kure yacyo
asa n'amagambo ari mu Batesalonike ba kabiri bice bitatu murongo wa kabiri aravuga ngo kandi ngo dukira abantu babi b'ibigori ryo kwizera kudafitwe na bose. Sara abwira Aburahamu aramubwira ati ariko ndatangaye nimba muhanuzi wari kuza agahanurira Aburahamu ko azabyara ashaje. Erega nakubwiye ngo nimba umwami avuze ngo abo bahanuzi nge nakubwiye ngo umwami we ashakisha umuhanuzi. Nakubwiye Imana iyo ishaka kuvugana n'umwami kugira ngo yereke ko Imana ariyo yimika abantu iteza ikibazo umwami we akaza gushaka umuhanuzi ntabwo abahanuzi bajya gushaka umwami. Iriya ni abomination wanyumvise neza erega Yozefu baramushakishije kutanyumva se ahogano gasobanura neza Perezida Kagame azashakisha umuhanuzi ntabwo abahanuzi bagomba kujya gushakisha Perezida Kagame wanyumvise neza bagiye bamukuraho igitutu n'icyoke hano mu Baroma ibice 12 hari imana zo kuyobora kandi hari n'ijambo rivuga ngo mutware natwarira Imana yahaye inkota Kagame kugira ngo nyine ayikoreshe nyine ahembe abakwiriye guhembwa kandi anahane neza izi bibi niko ijambo rivuga yego rero ni ukuvuga ngo uriya afite impano nabikubisobanuye neza ko afite impano yo kuyobora uri kunyumva neza ariko nanjye Yesu yampaye impano yo kuvugira mu mpamvu z'ukuri uri kunyumva neza nakubwiye ngo nimba ndi umuhanuzi we nashobora ntategeka agira ryo kungirira nabi kuko nta kibi none se Daniel yavuze ngo ari umwami wowe Dario nta cyangwa ufitiye ari intare nta cyaha kandi gatatu ngo ni Imana urumva umuntu ufite guhamya nakubwiye ngo abahanuzi babeshye ngo tugiye ngo dutwariye ubutumwa umwe nuko kugira ngo ahubwo abahamaze ngo dushyire kugira ngo reba hano nakubwiye yuko Brice Melody adafite itegeko ryo kwamamaza Kagame ko Kagame icyubahiro cyari cyo kizashyira hejuru Brice Melody kandi numvise ubwo mu ndirimbo za Brice Melody yindi yavuze ngo intwari yacu intwari yacu iriya niyo ndirimbo numvise Brice izindi zose nabonye mbese ubwo nashyizeho ese ubwo navuga ngo nashyizeho akadomo ariko gakariho n'akabazo ariko kubera yuko njyewe si ikibazo ahubwo we azibaze neza ibihembo azabona uri kumurikira neza niyo yonyine intwari yacu nibyo numvise biririmba nakubwiraga ese ubu nepo iyo u Rwanda rutagira umukuru w'abanyarwanda utinyuka guhangana urabona u Rwanda batuvuga ko ari igihugu gitoya turi kumvikana neza ngerega buriya nigeze kujya nkora ubucuruzi hari igoma njya kurangura inkweto z'abagore abagore barabizi ko nitwaga Bob Talk mbambika baranzi neza abakobwa i Kigali n'abagore niswe Bob Talk kandi nambika abagore urankurikirana neza kandi mbambika inkweto nziza kandi ibyo ngibyo si ukwirarira si no kuvuga ubuhamya kuko nakubwiye dufite ubuhamya bwinshi ariko ngewe ndi kuvuga ubuzima ubundi ni uwo n'umuhanuzi uhisha ubuhamya uhisha donke uhisha ahava n'ahajya bivuze yuko ari umunyakinyoma nakubwiye yuko abantu basinda ikibi ariko nakubwiye ngo iki Imana ntikunda akazi itereyemo kandi ninakunda umuntu uvuga ngo nge nyine mumbabarire navuze ibyo ntazi umuntu Imana nuvuga ngo amagambo nkubwira nayashubiramo inshuro miliyoni cyangwa miliyari nkavuga ngo cyagiye nyavuga Imana yarikodinze n'isi irarikodinze satani agomba gutinya ibyo mu izina rya Kristo Yesu. Hanyuma rero umva neza umuntu w'umukiranutsi Imana imuhera ubuntu umwuka wayo wera uri kunyumva neza nakubwiye ngo nimba umusore ashyize favore hano tuzi neza barazuri cyakora nkubwiye ngo rega wiza kubwiriza abantu n'ibifavore ahanga nabikubwiye neza nakubwiye hari umudayimoni bita barazuri ikuzimu nkubwira uyu munsi wa none abantu bari kunywa za maritino maritino ni icyo nuvuga ngo icya satani ntibagisenga ngo kere bakabaza bakubeshya ngo ni zero alcohol none donke ni ikibi kandi na satani arabizi neza yuko ari gushuka aba gushukwa nta mukiranutsi cyangwa nta mukristo w'ukuri w'ubugingo ujya kunywa za maritino na za marite cyangwa na za inege niba birekereye nyine abisi ariko umuntu yaza kugira ngo you know kugira ngo za inege zirukane ibitotsi reka mumenye ibyo munywa mumenye n'ibyo murya abantu bafata ibiryo kurya bakabiteraho ama incantation bishize nigeze kuvuga akantu gakomeye cyane ndakubwira ngo mu isi y'umwijima muri 366 nimba amatwi yawe yashyizeho iherena bivuze ngo uriho icya donc uriho plaque donc ya 366 nimba usambana ufite plaque ya 366 ubuse urajya kuvuga ngo ntuze uyu nguyu wiri kuvuga ngo reduce uvure cyangwa se ngo ntuze ngo igura n'igurisha mwirirwa mukanga abantu munababeshya wowe umuntu Imana yaguhaye kuvuga ubutumwa hakiri kare wowe uri kubwira abantu ngo microchip nibwo butumwa microchip yanditsehe muri bibiri rero ni ukuvuga ngo wibeshe abantu umuntu ya Imana yavuze iherena ivuga Hosea nabikwibwiye Hosea 2:15 uvuga ngo nzamuhora iminsi yamaze yosereza ibigirwamana bya Bali mibavu yambaye impeta zo mu matwi n'inigi agakurikira abakunzi be nawe ge akanyibagirwa wowe ukaza kuririmba microchip Imana ivuga ku myambaro yaba nakubwiye ngo umukristo kazi ntiyambara ipantaro
nari nabikubwiye kandi nabivuga ishuri igihumbi uri kunkurikirana neza akoze kubera ko twajya hano mu gutegeka kwa 2022 nakubwira ati 5:21 aho ngaho umurongo w'icumi uko bavuga mu gutegeka kwa 2 uvuga ngo nutarara kurwana na munambara muri iyo ntambara mu banyagana ukabonamo umukobwa mwiza ukamubwira ngo ugashaka umurongora ngo uzamujyane iwawe acinza ubyize nakubwiye bafite ibyara nk'iby'ibyane hano ijambo rivuga ariko uyu munsi bakubwira za placage zango za pedicure ngo za manicure n'ibindi bintu noneho tuza amadini yatangiye nyine avuga ngo nayo umwuka kandi abuza ibyo ngibyo batangira nyine kwisanisha n'isi none se bazabona ibihembo bibakwiriye kuko bayobeje abana batoya no kuvuga ngo hano Ezekiel 20 umurongo wa 25 na 26 mvuga kwa magambo avuga ngo nuko mba amategeko atabonereye n'amateka atababeshaho kandi mbandurisha amaturo yabo kuko bacije imvura zabo zose mu muriro kugira ngo mbahindure ingegera abone kumenya yuko ari je Uwiteka hano yano tepe enefe de sadenshay zaburi Zaburi 73:27 ijambo ravuga ngo kuko bakujya kure bazarimbuka batsembye bakurikijwe no kurarikira bose hanyuma hano Zaburi 5:5 akavuga ngo kuko utari imana y'intambira kiri wanga inkozi z'ibi zose wanga abibone wanga abanyabinyoma wanga urunuka umwicanye n'umuriganya ntago imana ari intambira kiri inshuti yanyu imana wiyitiza amajwi wiyitiza ubuhanuzi imana tuzayihanurira rero no kuvuga ngo wejye ubanza utekereze uwuriwe kuko Paul yaravuze ngo ujye wireba kugira ngo utagira gutudeteza waraza utajya kubiba kandi nawe icyo udakora no kugira ngo ijambo nawe rigaruke kugira gute kukurondora ariko uyu munsi nakubwiye ngo nimba ijambo ritemereye umugore kuba pasiteri reba bishop kazi reba aposto kazi uri kunyumva neza reba ngo aba mama pasiteri kazi ntabwo ibyo bintu bibaho kereka nuhinyura kandi nakubwiye imana yambwiye yuko ihamya nde ihamya amuri aya magambo azaze tuvugane nabwiye ngo ibingibi imana yafashe mu itangiriro igeza mu byahishuwe imana igihe kimwe njya gusoma bibiliya ntagatifu irambwira ngo umutwaro uri kwikorera ntawe uzagutura nakubwiye igitabo ikuzimu bateguye kugira ngo kirwanye inuza babandi bavuga imana 99 zo muri ekuroni bakagira ngo Allah akbar Allah akbar bivuze ngo ni imana ni bare niwe ukuri izo mana 98 ikaba 99 none se ubu ntabwo uzi umucuranzi witwa Koffi Olomide wazavuze ngo eza system ya nefu pe komansa iyo system ya nefu pe komansa mwisi y'umwijima naho batanga ibitambo by'abantu ibitambo by'amaraso urangimva neza kugira ngo bagire celebrity cyangwa bagire famousness bagira kumenyekana ariko bamamariye kunuze ku maraso y'abantu hanyuma 777 bivuze ngo nabo batanga ibitambo bakaba batanga amazu nka ukabona amazu arahiye cyangwa amasoko arahiye iriya ni sisiteme ya satani uri kunyumva neza amamoto agashya n'ibindi bintu murabizi mwebwe mwabakonikonimwe murabizi neza ibyo mvuga hanyuma 555 ni uburyo bw'inuze bw'amavetoma izi za ruwivito bivuze ruwivito bivuze leviata bivuze leviatani mwebwe amatwi neza chanel ni uwambara we chanel iriya chanel iriya marike ya chanel ni marike ya mamiwata cyangwa ya mayimuna uyiguci nayo ni abominasiyo uri kunyumva neza niyo magambo ni ukuvuga ngo imana izi gusobanura imyambaro yayo nakubwiye ko amadarapo y'ibihugu nk'uko atandukanye n'umwambaro w'ijuru uratandukanya tape and for the sun wireshya abantu ngo agakiza ntabwo kari kuwe reba nipo hanga hano mu bakorino bakabije yego abantu bacecike tuvuge yesu haleluya imana itagutumye duceceka ni duceceka abivuganye nabo bagende bavuge uko ivuze kuko hano 12 yamuga ngo simvuga mu buryo bwanjye ahubwo uko numvise niko nsha amateka nanjye ibinkubwira nuko ari byo yesu kandi impamvu nuko wowe n'umuntu ubivugana umwanda ushaka gusarura mu bantu kandi impamvu uvuga ikinyoma nuko ushaka kugira gute kujyana inyuma nyine abari bakwiriye kugira imbere ngo bamenye ukuri hanyuma abo mu bakorino bakabiri ibice 7:1 haravuze ngo nuko bakundwa ubwo dufite ibyo byasezeranijwe bimeze bityo twiyezaho imyanda yose y'umubiri n'umutima tugende twejesha rwose kubaha imana wakumvise neza hanyuma mu mubwiriza gatatu 14 haravuze ngo nzi ko icyo Imana ikora gihoraho iteka ryose ntibishaka kucyongeraho cyangwa kukigabanyaho kuko Imana yakiremeye kugira ngo abantu bayubahe hanyuma umubwiriza 7:29 ijambo rikavuga ngo dore icyo nabonye gusa ni iki ni uko Imana yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishaka ibihimbano byinshi hanyuma mbwira umwana uvukana inzara zitukura kuki badahindura amaraso ngo abe umuhondo kuki udahindura amaraso ngo abe umutuku abe umukara kuki udahindura amaraso yawe ngo abe icyatsi ariko mubikorera ku misatsi kubera ko nakubwiye ubushize ngo Matayo 5:35 avuga ngo iki ngo ntuzarahire umutwe wawe kuko utabasha kweza agasatsi kamwe cyangwa ngo ukirabuze ariko uyu munsi nanone barazabwashyiramo tentire y'umweru kubera ubwibone
bagashyiramo tentire y'icyatsi bagashyiramo tentire nyine y'umukara nyine abo bakene bo muri ADP kubera abo bakene babatindikaje uranyumva neza kubera ariko bakennye ubwenge bakennye ubwenge wowe utera tentire na kanta y'umukara Imana izakujyanana n'inkozi z'ibi uri kunkurikirana neza rero ni ukuvuga ngo abantu mbabwira ko ibintu byo kurya ingurube nta mukristo ubikora ahangaha Yesaya 35 ndasoma ayo magambo Yesaya 30 ariko isi icyanzwe mu ijuru mu isi nicyo bashishikaza kuko satani azi ubwenge ahangaha Yesaya 35 ahangaha ujye urya ingurube cyangwa urorera ariko Yesu yambwiye yuko urya ingurube izamujyanana n'inkozi y'ibi hanyuma 17 avuze ngo iki 6:5 aho ngaho haravuze ngo ni abantu bakorera ibindi akazi imbere yanjye hato na hato bagatambira ibitambo mu masambu yabo bakonsereza imibavu ku bicaniro byubakishijwe amatafari bakicara mu bituro bakarara ahantu hihishe bakarya inyama z'ingurube kandi mu nzabya zabo hakabamo umufa w'inyama z'ibizira bakavuga bati hagarara ukwawe winyegera kuko nkurusha gukiranuka abo bambera umwosi wo mu mazuru n'umuriro waka ukiriza umunsi hanyuma 36:17 abiyeza bakitegurira kujya mu masambu yabo batoye umurongo bakarya ingurube n'ikizira n'imbeba abo bose bazashirira icyarimwe niko Uwiteka avuga hano umurongo wa 24 hakavuga ngo tape enefode sadenisha nuko bazasohoka bajya kureba intumbi z'abacumuye kuko inyo zabo zitazapfa kandi n'umuriro ntuzime bazatera abantu bose gushishwa hanyuma ahangaha Matayo 12 tape enefode sadenishaye Matayo 12 murongo wa 37-37 havuze ngo iki aravuze ngo tutabana n'umwanzi wanjye kandi uwo tuyateraniriza hamwe arasandaza nicyo gitumye mbabwira yuko abantu bazabarirwa icyaha cyose n'igitutsi ariwo guteka ryose reka ndanyuze hepfo njye gusoma uwo murongo ndabizi mukunda kuburana ngo yavuze ibyo agiye avugana ntabwo naborotse nakubwiye ko ari byo Imana yujuje mwanga ubundi se Pawulo ibyo yavugaga yabikuraga yari yabiborotse sha hanyuma Yesaya ibyo yavuze yari yabiborotse Mose ibyo yavuze yari yabiborotse wowe ujye ugenda uboroke shimi uboroke izo teoloji na za etede ariko twebwe Imana niyananumye kuvuga bibiri idukoresha imirimo n'imbaraga kandi si impamvu zo kurata ibiganza cyangwa no kurata kanwa k'umuntu Faustin ahubwo nzarata ineza y'umwami Imana nirakure mu buntu yangiriye kandi nawe yaguhamagaye ngo reka umwana hanyuma Imana nakubwiye yuko hano kubera ko Yesaya 41 ndaje nsome ariko ahangaha aravuze ngo nimwite igiti cyiza n'imbuto zacyo muzite nziza cyangwa nimwite igiti kibi n'imbuto zacyo muzite mbi kuko igiti kimenyekanishwa n'imbuto zacyo mwabana b'ishiramwe mwabasha mute kuvuga amagambo meza muri babi ibyuzuye mu mitima nibyo akanwa kavuga umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi kandi ndababwira yuko ijambo ry'imfabusa ryose abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka amagambo yawe niyo azagutsindishiriza kandi n'amagambo yawe niyo azagutsindisha nepo Imana ijya kumbwira aya magambo idini rimwe rya DPR ryafashe mpamvu mvuga gutyo kuko Yesu yambwiye yuko nyine nta kurobanura Yesu yarambwiye ati abantu bafashe amagambo y'Imana bajya kuyagira umuhango uri kunyumva neza ubutumwa bwiza bafashe ubutumwa bwiza Imana irambwira ngo igitambaro gifite ikintu gisobanuye mu bwami bw'Imana ku mukobwa no ku mugore hanyuma ADPR abayavuga ngo umuntu wamubwira atari kibara ntigushaka kuboha umusatsi ubuse abantu bose bazaba ADPR ntabwo abantu bose bazaba ADPR ahubwo abantu bose bazaba abukuri bose bazaba abukuri abakristo bose bazaba abakristo wakumvise neza ntabwo abantu bose bazaba ADPR ADPR harimo abantu Imana yambwiye yuko hari abapasiteri yahaye kwigisha ukuri murangije mukajya mutana mujya intuza mukajya muvuga ubutumwa bw'abantu kugira ngo munezeze abantu imbwira yuko abantu binjiyemo hari bakaba ibisambo bakaba abagambanyi bakinjirana kwicana bakinjirana uburozi no kurogana bakinjirana gusambana icyaha kiragenda kirabapeza kirabaremerera kirahindura intumbi no kubora nyine ruvuga ngo ime rero Imana noneho irambwira mu gitondo izinduka imbwira ngo bose ngo barasamara akavuga ngo na Dawidi yari umunya irambwira ngo ni muri ba Dawidi igihe cya Dawidi cyararangiye kuri Dawidi nubwo baba barakubeshye umuhanuzi w'ikinyoma wakoheje kandi na Satani wanakoheje kandi Dawidi yatsitaye kuri nde kuri muka Uriya Batisheba ariko Dawidi n'ubundi Imana yari yarangije kumuhamiriza ubuse iri sezerano riri muri Zaburi 89 ubwo ubeshya ngo wowe uzasambana kwe ubuntu bw'Imana ntibugutegekera kugira gute gusambana ahangaha Zaburi 89 wowe umenyera Imana uzabona ishyano
hanyuma anga hanyuma mwubwo muri kuzererana ikibi n'icyako hano zaburi 89:34 ravuze ngo ariko sinzamukuraho rwose imbabazi zanjye sinzivuguruza umurava wanjye sinzica isezerano ryanjye sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye igihe kimwe narahiye kwera kwanjye sinzabeshya ngaho hanyuma wewe wishe Goliyati hanyuma amagambo uvuga wayanganye nayo ari hano muri zaburi amagambo yawe twayandika uyanditse tuyasomye twakira kwa ayo umwuka w'Imana Petero Imana nakubwiye yuko yahamije abantu bayo nepo Imana yahamije abantu bayo ariko iravuga ngo kukibandirimba n'abahamya Yesu aje mu isi yahamije umuhanuzi Yesaya nabikubwiye hano muri Mateyo 13:14-15 Paulo nawe ahamya Yesaya ibyo yahanuye hano mu byakozwe n'umwa 28:28-27 hanyuma kandi sinaho no muri Yohana ahangaha 12:40 avuga amagambo Yesaya yahanuye kandi yahanuye hano mu bice 6:9-10 avuga ngo genda kuri ubu bwoko ahangaha rekanye kubwira ayo magambo kumva bazumva ariko ntibazagira gute ntibazabimenya reka nsoma ayo magambo kuko ubwo bazina Imana ifite ubwenge kandi niyobora imitwe yanyu ntabwo wantera gututubikana kandi Yesu ari we nkorera hanyuma 9:10 mvuga ivuga irambwira iti genda ubwire ubu bwoko uti kumva muzajye mwumva ariko mwe kubimenya kureba muzajye mureba ariko mwe kubyitegereza ujye unangira imitima y'ubu bwoko uhindure amatwi yabo ibihuri upfuke amaso yabo kugira ngo batarebeshe amaso batumvishe amatwi batamenyeshe imitima bagahindukira bagakira aho nakubwiraga muri Matayo 13 kugira ngo wenda bajye bamenya neza kandi wewe n'umudasoma bibiliya nuko nyine uzahembwa ubusa ubiba umuyaga nyine ugasarura nyine gukena ne 13 havuze ngo iki havuze aya magambo haravuze ngo ngo ndetse ibyo Yesaya hanuye yari Yesu bibasohoye ngo kumva muzumva ariko ntimuzabisobanukirwa kureba muzareba ariko ntimuzabibona kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure amatwi yabo akaba ari ibihurihuri amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebeshe amaso batumvishe amatwi batamenyeshe umutima bagahindukira ngo mbatize ayo ni amagambo Yesu yahamije noneho reba na Pawulo aragaruka arayahamya hano mu bice 28 26:26 haravuze ngo ndahera 5:25 nibahuza imitima nuko Pawulo abasezeraho amaze kuvuga ijambo rimwe ati iby'umwuka wera yabwiriye basekuruza wanyu mu kanwa k'umuhanuzi kuki wowe Imana itaguhamya ahubwo kuki uhora wihamya kuririmba shimwa Yesu Imana ni nziza Imana ni mbi kuko yaremye Satani izakwica nuti hano Imana igira ibyiza ikagira n'ibibi Imana ni mbi kandi ni nziza kandi ibyo ndaje mbisobanura hano muri Hana yarabivuze muri Samweli 1 hanyuma ngo jya kuri abo bantu ubabwira uti kumva muzumva ariko nimuzabe nakubwira cya 10:22 hari n'ikimina kiriwa kivuga ngo turabe umunsi wa 7 abo ngabo ngo basenga ku isabato abisabato ngo inyamaswa ngo izashyiraho ngo igihe kimwe cyo guse wumva ko ijambo rivuga hano Abatesalonike 5:17 ngo musenge ubudasiba wowe uza kubeshya abantu ukababwira ngo basenga ku wa 6 uwa munyabinyoma kazi we cyangwa umunyabinyoma umurezi kazi Ellen White ntabwo najyana ikinyoma cye muri Amerika uranyumva neza abo batemwe de Jova Charles Rutete ntabwo ari umunyarwanda uri kunyumva neza ngwino mu Rwanda ubwire abanyarwanda ukuri nimba koko watuma ariko wibeshya aba ntayobye hanyuma kandi kubwira iri ubwo nakubwiye 10:310 kubwira 10:622 kandi abo bose bakorera Imana imwe bakorera ya yindi Allahu Akbar kubera ko nakubwiye iki uyu munsi wa none abantu bari kwambara inigi nakubwiye ngo umuntu wese uzabona inigi n'igikoma wese akorera Satani nabikubisobanuriye nashaka zari bambaye plastic avuge ngo I love Jesus avuge ngo yandike ishuri 1000 Imana izaguhana kubera iki kuva 33:3-6 mvu ko amagambo avuga kuva 33:3-6 kuva 33:3-6 haravuga ngo iki haravuga ngo tape enefodesai ntabwo adepere yazanye agakiza mu Rwanda Imana igiye kwerekana abahanuzi b'ukuri kandi babuvuge cyangwa abantu Imana ntibinginga hanyuma 3 avuze ngo iki ngo mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki kuko ntazaba hagati muri mwe mujyayo
kuko muri ubwo bwoko utagonda ijosi nabarimburira mu nzira abantu bumvise iryo jambo ribi barababara cyane ntiyagira uwambara iby'umurimbo Uwiteka abwira Mose ati bwira abisere uti muri ubwoko butagonda ijosi nagenda hagati muri mwe n'akanya gato nabarimbura nuko mwambara iby'umurimbo byanyu kugira ngo menye uko mbagenza nta mukiranutse ukwiriye cyangwa umugenzi ukwiriye kwambara iby'umurimbo gatandatu ngo abisere biyambura iby'umurimbo byabo batangira ku musozi wa Lebo no mu rundi rugendo rwabo rwose nimba atari ukuri iyi bibiliya muzayitwike Heko mujye mureka kwirirwa mubesha abantu. Nimba udashaka gukurikiza ukuri kwa Bibiliya, ugashaka gukurikiza ukuri kwa Zayo ni kwa Resurrection kwa Bethesda, abwira abantu ayisige no zavuga ngo ariko twega muri Bethesda ngo twenuze, ngo twemera twemera kugira gute kwambara amapano n'inuze. Ese ubwo 98 ko numva amateka yawe yuko ngo wakizaga kanseri n'inuze. Kandi Satani nakubwira ko afite impano zo gukiza amasida n'amakanseri. Ubundi se si wuyateze. Hera nokuvuga ngo kandi noneho mu isi y'umwijima habamo amaranke habamo amaranke nokuvuga ngo habamo kurushanwa watanze ibitambo n'ugize gute nokuvuga ngo umurozi wo hasi abari victime cyangwa se abari chance y'iki yo hejo kwa satani ni amaranke habamo kurushanwa no mu isi rero n'ukurushanwa kubamo Eh warangiza utukuri warangiza ukabeshya ngo nuze ngo abantu nibazi wawe nushaka urusengero rwawe ruzemerwe mwisi ariko mwijuru nge mwijuru uzamanukana nacyo eh subira kukuri cyangwa imana izakurimbura eh ntukaje ubeshya abantu urangwa abantu nta muntu wewe muze turamure bibiliya noneho turebe ibyo wigisha nibyo besha abantu nimba koko ari ukuri iri jambo ravuga ngo ubereshe ukuri kuri nibyo jambo ryawe umuntu yarangiza akazi akakubwira ngo murumva ngo busengo ngo ko abasilamu kazi bitandira abasilamu kazi baritandira ariko Yesu yambwiye ko na musilamu kazi uri mu burane cyangwa ngo rero kwitandira kwa kuvuza ubusa ushaka wambare birebire uzareba ukuntu bisiga amatatuwaje bagashyira inuze bakizi bakani n'amaherena abayuzuye ku matwi ufite ubuhamya bw'uko umugabo tape enefode sadeni Imana ivuge n'ibishima hanyuma kabiri hanyuma ijambo rivuga ngo iki iravuga ngo aya maherena nakubwiye yuko ari ay'abishima nabigusobanurire neza nabikubwiye biri mu bacamanza 8:24 umuntu araza akakubwira ngo nize teoloji ngo ni docteur nuko nyine kugira ngo yibe abantu no kugira ngo ase ae aravuga dore aba ni abanyabutayu n'inzererezi bari bavuye he bavuye wowe wavuye he wowe wavuye he wowe wavuye he wowe ki eti ki evu duvenez vous mwebwe muvuye he muvuye he mwebwe mwavuye he rero ni ukuvuga ngo ujye umenya kubyara umwana ava he umwana ubyara ava he nakuba wowe ujya he ubwo udashaka kwemera ukuri wowe nakubwira jya kwiga shimi kandi nimba imana itaguhamagaye kandi nimba inaguce imvu ko ijambo rivuga anga Yesaya 40:41 ijambo uko rivuga Yesaya 40:41 anga ndabanza soma ijambo ririmo hano Yesaya 40:13-19 ijambo riravuze ngo dore ngiye gukora ikintu gishya ubu kwa kigiye kwaduka ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu nembesha imigezi mu kidaturwa hanyuma nimba ijambo ivuze gutyo yuko Imana igiye kwadura ikintu gishya hanyuma reba aha ngaha muri Yeremiya 2:26 Yeremiya 2:26 Yeremiya iteka ryose reka ndanyuze hepfo njye gusoma uwo murongo ndabizi mukunda kuburana ngo yavuze ibyo ngagiye avugana ntabwo naborotse nakubwiye ko ari byo Imana yujuje mwanga ubundi se Pawulo ibyo yavugaga yabikuraga yari yabiborotse sha hanyuma Yesaya ibyo yavuze yari yabiborotse Mose ibyo yavuze yari yabiborotse wowe ujye ugenda uboroke shimi uboroke izo teoloji na za etede ariko twebwe imana ni yananumye kuvuga bibiliya idukoresha imirimo n'imbaraga kandi si impamvu zo kurata ibiganza cyangwa no kurata kanwa k'umuntu fose ahubwo nzarata ineza y'umwami imana niratire mu buntu yangiriye kandi nawe yaguhamagaye ngo reka umwana hanyuma imana nakubwiye yuko hano kubera ko Yesaya 41 ndaje nsome ariko ahangaha aravuze ngo nimwite igiti cyiza n'imbuto zacyo muzite nziza cyangwa nimwite igiti kibi n'imbuto zacyo muzite mbi kuko igiti kimenyekanishwa n'imbuto zacyo mwabana bishiramwe mwabasha mute kuvuga amagambo meza muri babi ibyuzuye mu mitima nibyo akanwa kavuga umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi kandi ndababwira yuko ijambo ry'imfabusa ryose abantu bavuga bazari bazwa ku munsi w'amateka amagambo yawe niyo azagutsindishiriza kandi n'amagambo yawe niyo azagutsindisha nepo imana ijya kumbwira aya magambo idini rimwe rya DPR ryafashe mpamvu mvuga gutyo kuko Yesu yambwiye yuko nyine nta kurobanura Yesu yarambwiye ati abantu bafashe amagambo y'Imana bajya kuyagira umuhango uri kunyumva neza ubutumwa bwiza bafashe ubutumwa bwiza Imana irambwira ngo igitambaro gifite ikintu gisobanuye mu bwami bw'Imana ku mukobwa no ku mugore
hanyuma adeperi abayavuga ngo umuntu wamubwira atari kibara nti gushaka kuboha umusatsi ubuse abantu bose bazaba badeperi ntabwo abantu bose bazaba adeperi ahubwo abantu bose bazaba bukuri abukuri bose bazaba bukuri abakristo bose bazaba bakristo wakumvise neza ntabwo abantu bose bazaba adeperi adeperi harimo abantu imana yambwiye yuko hari abapasteri yahaye kwigisha ukuri murangije mukajya mutana mujyinuza mukajya muvuga ubutumwa bw'abantu kugira ngo munezeze abantu imbwira yuko abantu binjiyemo hari bakaba ibisambo bakaba bagambanyi bakinjirana kwicana bakinjirana uburozi no kurogana bakinjirana gusambana icyaha kiragenda kirabapeza kirabaremerera kirahindura intumbi no kubora kirahinyine ruvuga ngo ime rero imana noneho irambwira mu gitondo izinduka imbwira ngo bose ngo barasamara akavuga ngo na dawidi yari umunya irambwira ngo ni muri ba dawidi igihe cya dawidi cyararangiye muri dawidi nubwo baba barakubeshye umuhanuzi w'ikinyoma wakoheje kandi na satani wanakoheje kandi dawidi yatsitaye kuri nde kuri mukawuriya batisheba ariko dawidi n'ubundi imana yari yarangije kumuhamiriza ubuse iri sezerano riri muri zaburi 89 ubwo ubeshya ngo wowe uzasambana kwe ubuntu bw'imana ntibugutegekera kugira gute gusambana ahangaha zaburi 89 wowe umenyera imana uzabona ishyano hanyuma ahangaha hanyuma mwubwo muri kuzererana ikibi n'icyago hano zaburi 89:34 yavuze ngo ariko sinzamukuraho rwose imbabazi zanjye sinzivuguruza umurava wanjye sinzica isezerano ryanjye sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye igihe kimwe narahiye kwera kwanjye sinzabeshya ngaho hanyuma wewe wishe Goliyati hanyuma amagambo uvuga wayanganya nayo ari hano muri zaburi amagambo yawe twayandika uyanditse tuyasomye twakira ayo umwuka w'imana Petero imana nakubwiye yuko yahamije abantu bayo nepo imana yahamije abantu bayo ariko iravuga ngo kuki bandirimba n'abahamya yesu aje mu isi yahamije umuhanuzi Yesaya nabikubwiye hano muri Mateyo 13:14-15 Pawulo nawe ahamya Yesaya ibyo yahanuye hano mu byakozwe intumwa 28:28-27 hanyuma kandi sinawe no muri Yohana ahangaha 12:40 avuga amagambo Yesaya yahanuye kandi yayahanuye hano mu bice 6:9 avuga ngo genda kuri ubu bwoko ahangaha rekanye kubwira ayo magambo kumva bazumva ariko ntibazagira gute ntibazabimenya reka nsoma ayo magambo kuko ubwo bazina imana ifite ubwenge kandi niyobora imitwe yayo ntabwo wantera gututubikana kandi Yesu ari we nkorera hanyuma 9:10 mvuka ivuga irambwira iti genda ubwire ubu bwoko uti kumva muzajye mwumva ariko mwe kubimenya kureba muzajye mureba ariko mwe kubyitegereza ujye unangira imitima y'ubu bwoko uhindure amatwi yabo ibihuri upfuke amaso yabo kugira ngo batarebeshe amaso batumvishe amatwi batamenyeshe imitima bagahindukira bagakira aho nakubwiraga muri Matayo 13 kugira ngo wenda bajye bamenya neza kandi wowe n'umba udasoma bibiliya nuko nyine uzahembwa ubusa ubiba umuyaga nyine ugasarura nyine gukena ne 13 havuze ngo iki havuze aya magambo haravuze ngo ngo ndetse ibyo Yesaya yahanuye yari Yesu bibasohoyeho ngo kumva muzumva ariko ntimuzabisobanukirwa kureba muzareba ariko ntimuzabibona kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure amatwi yabo akaba ari ibihurihuri amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebeshe amaso batumvishe amatwi batamenyeshe umutima bagahindukira ngo mbatize ayo ni amagambo Yesu yahamije noneho reba na Pawulo aragaruka arayahamya hano mu bice 28 26:26 haravuze ngo ndahera 5:25 nibahuza imitima nuko Pawulo abasezeraho amaze kuvuga ijambo rimwe ati iby'umwuka wera yabwiriye basekuruza wanyu mu kanwa k'umuhanuzi kuki wowe imana itaguhamya ahubwo kuki uhora wihamya kuririmba shimwa Yesu imana ni nziza imana ni mbi kuko yaremye satani izakwica nutihana imana igira ibyiza ikagira n'ibibi imana ni mbi kandi ni nziza kandi ibyo ndaje mbisobanura hano muri hana yarabivuze muri Samweli 1 hanyuma ngo jya kuri abo bantu ubabwira uti kumva muzumva ariko nimuzabe nakubwira cya 12:22 hari n'ikimina kiriwa kivuga ngo turabe umunsi wa 7 abo ngabo ngo basenga ku isabato abisabato ngo inyamaswa ngo izashyiraho ngo igihe kimwe cyo guse wumva ko ijambo rivuga hano Abatesalonike 5:17 ngo musenge ubudasiba wowe uza kubeshya abantu ukababwira ngo basenga ku wa 6 uwa munyabinyoma kazi we cyangwa umunyabinyoma umurezi kazi Elena White ntabwo najyana ikinyoma cye muri Amerika uranyumva neza abo batemwe de jova Charles Rutete ntabwo ari umunyarwanda uri kunyumva neza ngwino mu Rwanda ubwire abanyarwanda ukuri nimba koko watuma ariko wibeshya aba urayobye hanyuma kandi
kubwira iri ubwo nakubwiye 10:13 kubwira 10:62 kandi abo bose bakorera imana imwe bakorera ya yindi Allahu akbar kubera ko nakubwiye iki uyu munsi none abantu bari kwambara inigi nakubwiye ngo umuntu wese uzabona inigi n'igikomo wese akorera satani nabikubisobanuriye nashaka zari yambaye plastique avuge ngo I love Jesus avuga ngo yabyandika ishuri igihumbi imana izaguhana kubera iki kuva 33 gatatu kugeza gatandatu mvuga ko amagambo avuga kuva 33 gatatu kugeza gatandatu kuva 33 33 gatatu kugeza gatandatu haravuga ngo iki haravuga ngo tape enefodesai ntabwo adepere yazanye agakiza mu Rwanda imana igiye kwerekana abahanuzi b'ukuri kandi babuvuge cyangwa abantu imana ntibinginga hanyuma gatatu avuze ngo iki ngo mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki kuko ntazaba hagati muri mwe mujyayo kuko muri ubwo bwoko utagonda ijosi nabarimburira mu nzira abantu bumvise iryo jambo ribi barababara cyane ntihagira uwambara iby'umurimbo uwiteka abwira Mose ati bwira abisirayeli uti muri ubwoko butagonda ijosi nagenda hagati muri mwe n'akanya gato nabarimbura nuko mwambara iby'umurimbo byanyu kugira ngo menye uko mbagenza nta mukiranutsi ukwiriye cyangwa umugenzi ukwiriye kwambara iby'umurimbo gatandatu ngo abisirayeli biyambura iby'umurimbo byabo batangira ku musozi wa Horebu no mu rundi rugendo rwabo rwose nimba atari ukuri iyi bibiliya muzayitwike ariko mujye mureka kwirirwa mubeshya abantu nimba udashaka gukurikiza ukuri kwa bibiliya ugashaka gukurikiza ukuri kwa zayo ni kwa restoration kwa betesida abwira abantu ayisige ntuzavuga ngo ariko twege muri betesida ngo twenuze ngo twemera kugira gute kwambara amapantaro n'intuzi ese ubwo 98 ko numva amateka yawe yuko ngo wakizaga kanseri n'intuzi kandi satani nakubwira ko afite impano zo gukiza amasida n'amakanseri ubundi se si wuyateze hero nokuvuga ngo kandi noneho mu isi y'umwijima habamo amaranke habamo amaranke nokuvuga ngo habamo kurushanwa watanze ibitambo n'ugize gute nokuvuga ngo umurozi wo hasi abari victime cyangwa se abari chance y'iki yo hejuru kwa satani ni amaranke abamo habamo kurushanwa no mu isi rero ni ukurushanwa kubamo warangiza utukuri warangiza ukabeshya ngo nuze ngo abantu nibazi wawe nushaka urusengero rwawe ruzemerwe mu isi ariko mu ijuru uzamanukana nacyo subira kukuri cyangwa imana izakurimbura ntukajye ubeshya abantu uriya ngo abantu nta muntu muze turambure bibiliya noneho turebe ibyo wigisha n'ibyo ubeshya abantu nimba koko ari ukuri iri jambo ravuga ngo ubereshe ukuri kuri niryo jambo ryawe umuntu yarangiza akazi akakubwira ngo urumva ngo ubuse ngo ko abasiramukazi bitandira abasiramukazi baritandira ariko yesu yambwiye ko nta musiramukazi uri wiburane cyangwa urore kwitandira kwawe kuvuza ubusa ushaka wambare birebire uzareba ukuntu bisiga amatatuwaje bagashyira intuzi bakizi kandi n'amaherena aba yuzuye ku matwi ufite ubuhamya bw'uko umugabo tape enefode sabe imana ivuge n'ibishima hanyuma kabiri hanyuma ijambo rivuga ngo iki riravuga ngo aya mahorana nakubwiye yuko ari ay'abishimaye nabigusobanurire neza nabikubwiye biri mu bacamanza 8:24 umuntu araza akakubwira ngo nize teoloji ngo ni dogite nuko nyine kugira ngo yibe abantu no kugira ngo ase ae aravuga dore he aba ni abanyabutayu n'inzererezi bari bavuye he bavuye wowe wavuye he wowe wavuye he wowe wavuye he wowe kieti kievu duvenevu mwebwe muvuye he muvuye he mwebwe mwavuye he rero ni ukuvuga ngo ujye umenya kubyara umwana ava he umwana ubyara ava he nakuba wowe ujya he ubwo udashaka kwemera ukuri wowe nakubwira jya kwiga shimi kandi nimba imana itaguhamagaye kandi nimba inaguce umva uko ijambo rivuga anga Yesaya 44 ijambo uko rivuga Yesaya 44 anga ndabanza soma ijambo ririmo hano Yesaya 43:19 ijambo riravuze ngo dore ngiye gukora ikintu gishya ubu kwa kigiye kwaduka ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu nembeshe imigezi mu kidaturwa hanyuma nimba ijambo ivuze gutyo yuko imana igiye kwadura ikintu gishya hanyuma reba aha ngaha muri Yeremiya 2:26 Yeremiya 2:26 Yeremiya 26:26 haravuze ngo tape enefode sadene sha leme enefode sadele sha deleva uko igisambo kimwara gifashwe niko ab'inzu ya Isirayeli bamwaye bona abami babo n'ibikomangoma byabo n'abatambyi babo n'abahanuzi babo babwira igishyitsi cy'igiti bati ni wowe data bakabwira n'ibuye bati ni wowe watubyariye wagize gute watubyaye kuko aho kumanga amaso baneye umugongo ariko mu gihe cy'amakuba yabo bazavuga bati haguruka dukize ariko imana zawe wiremeye zirihe nizihaguruke niba zibasha kugukiza mu gihe cy'amakuba yawe kuko uko imidugudu yawe ingana Yuda we ariko n'imana zawe zingana
hanyuma ijambo rikavuga ngo niki gituma mugishima mugishimana impaka ngo mwese mwancumuye mwamucumuye ku Uwiteka niko Uwiteka avuga abana banyu nabakubitiye ubusa nibitaye ku gihano inkota yanyu ni iyo yarimbuye abahanuzi banyu mwinare irimbura yemwe abiki gihe nimwitegereze ijambo ry'Uwiteka mbese nabereye Isirayeli ubutayu cyangwa yabereye u Rwanda ubutayu cyangwa wowe wa mupase yakubereye ubutayu ngo cyangwa igihugu cy'umwijima w'icuraburindi niki gituma abantu banjye bavuga bati turi ibyige wowe urigira ikigenge ute kandi ijambo rivuga ngo ntituri abacu ngo twigenge nabwo tuzakugarukaho ukundi nushaka uzarorera uzagenda mbese umwari yakwibagirwa ibyo arimbana cyangwa umugeni ibyambarwa bye nyamara abantu banjye banyibagiwe iminsi itabarika nahoze nkubwira yuko umukuru w'igihugu yigeze kuvuga ijambo ryiza jyewe nakurikiranye aravuga ngo mwebwe abo mu mahanga baraza bakaboshya yashakaga kugira hari icyo yari ari gutsinda ariko none uyu munsi wa none ni ya magambo ari hano mu baromi igice cya mbere aho umuntu aza akakubwira ngo ni umugore ngo uburenganzira bwanjye bwo kuba umugabo wowe niyo waba Tom Girl cyangwa Tom Boy kandi uri umugore uburi umugore ukigira umugabo cyangwa ukaba umugabo ukigira umugore nuko mwese muzajyana ikuzimu hanyuma ibyo byo kuvuga ngo ubutinganyi ni buri hano biri hano munuze ngo abagabo bareka kugirira abagore ahanga ijambo abaroma ahanga wowe uri ku wowe uruwa mapampa ariko ntabwo uruwa ijambo ibyo ngo umujinya w'Imana uhishura uva mu ijuru ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo kuko bigaragara ko bazi Imana Imana ikaba ariyo ubwayo yabahishuriye uwo ubwo bwenge kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhere ku kuremwa kw'isi bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo nacyo kwireguza kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana habe no kwishima ahubwo bahinduka bibwira ibitagira umumaro maze imitima yabo y'ibirimanima icura umwijima biyise abanyabwenge bahinduka abapfu maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amagurane n'iby'ibikururuka nico gituma Imana ibareka ngo bakurikize ibyo imitima yabo irariciye bakora ibiteye isoni bononana imibiri yabo kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma bakaramya ibyaremwe wumve neza nabwiye ngo rya dini riramya ngo abamarayika n'abatagatifu byo muri 310 bakabikorera kubirutisha Imana rurema ariyo ishimwa iteka ryose amina nico cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe kandi n'abagabo ni uko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe bashyushwa no kurarikirana abagabo bagirana n'abandi bagabo ibiteye isoni bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo hanyuma mbwira umwana uvuka mu kibuno ndeba hanyuma umuntu azaza asubize ubwo uvuga ngo wowe uzambwire umwana byo Imana igihe kimwe yarambwiye ngo wigeze ubona umugabo wose ntabwo nino ntabwo nigeze mubona irambwira ngo wambwira uruganda rukora ubukuru gutwa aho ruba hanyuma irongera irambwira ngo wambwira uruganda rukora ibimwira aho ruba none wowe uraza gukabya urashaka ko bavuga nk'uko ubishaka uri Imana se urabwira abahanuzi guhanura nk'uko wowe ubishaka ubwo se wowe ntabwo uzi kupfa se wowe ntubizi wese wavuye ubundi uzajya wowe kuki ese ubwo iyo wowe ushaka kubwira abantu wowe ko bakubwira wumva urije urabwira Imana uri wowe ushaka kuvuga abantu no kubakangisha bereka yuko mbese wafiteho impamvu z'ubushobozi kandi nuvuga ngo kugambana kwawe no guteranya kwawe no guciba icyo kwawe ariko navuga ngo Imana izabikorosaho rero wikangije nakubwiye ngo erega uwapfuye n'ubundi aranuka ariko umuzima ntiwamwica ako kantu kumbe neza repe enefo de sade nishanye ngo kandi ubwo banze kumenya Imana nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe bakora ibidakwiriye buzuye gukiranirwa kose nta gitangaza cyo gutingana kwako n'ububi kandi nunatingana niwe uzanure nakubwiye ko umukuru nashatse kubagira inama ariko ntimwabyemera ababwira ati bo bafite uko banabigenza nyine ibyo bipampa n'intuzi mbese nta muco mugira ariko aho bataye umuco n'umwifato ahubwo bafite icyo n'umwanda nabikubwiye wowe ni wowe nakubwiye ngo igitsina kijya mu gitsina nkurikira nanusha akanwa ni ko akarya wanyumvise neza ubu tuzi abantu amakorali ajya kuririmba ibitsina biri mu satani akabaregesha ibitsina biri mu kanwa kabo ibyo bita amafelasiyo icyo bita kinilengisi kujya kurigata ibitsina by'abagore munuzi wa mugabo urigata intuze warangiza ukajya kubeshya ngo ahise ashima nanyumva neza nakubwiye ngo umugabo afata imbuto akazishyira mu murima nakubwiye ngo umugabo abiba mu mugore
mugora kakiranye mukabeza ni muto y'umugisha mwisa abanyarwanda bakaguka gusa kuko abashinwa bagarutse kumwifata yo kubyara bakabyara kandi bari baravuze ko baziterera mbere kuki ushaka kurata ubushinwa utekereza ku Rwanda ruzaba kuba ubushinwa ntabwo tuzaba kubera ubufaransa ntituzaba kubera abanyamerika sinzanabaho kubera wowe kandi sinawe uzanyigisha kuvuga reba uru rurimi ureba aya maso wayateyeho aya matwi niwo wayakuraho uyu musatsi niwo wumeza amenyo niwo uzayakura kandi mbere yo kuyakura nawe yayakura Yesu yarambwiye ngo ntawumurusha kuniga ubyigireho ubyumve neza ayo maboko amanika impamvu z'icica imana nayo yakumanikira impamvu z'ikikwica kandi yanakwica itanagukozeho wibuke neza kunuze ku ngabo za Senikalibu 180 uko byagenze rero nagira ngo nkubwirize yuko wowe nimba wowe tega matwi na sinaje kurwana ku ishyaka ry'abanyarwanda sindi kurwana ishyaka ry'abahanuzi sindi kurwana ishyaka ry'abavuga butumwa cyangwa ry'abapase singwane ku ishyaka rya DPR nkurikirana neza Yesu yampaye kuvuga uyu murage data yitwa bucyanga Yohana yari itahiye Imana imuha umugisha kandi ishimwe yuko yamucyuye amahoro ikamuha ubugingo mama yitwa Nyirambanza language mvuka ku nkingi Nyamagabe hanyuma kugira ngo ubyumve neza wowe uyishye impamvu zawe nkuko n'ubundi uzabigishimwa wiyoberanya kuko n'ubundi nta kuri ubutumwa ntuzi n'uwahamyaho Imana Pawulo yaravuze ngo nabanje kugira gute nabanje ahanga mu Bagalatiya igice cya kangahe mu Bagalatiya igice cya mbere ndavuga amagambo y'Imana Abagalatiya igice cya mbere havuze ngo iki havuze ngo gatandatu kugeza ku murongo wa 17 haravuze ngo ndatangazwa nuko mwe muyavuga mutyo mukareka uhamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi uri kuderanza nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi hariho abantu bahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo ariko ntihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twabwirije ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe nk'uko twabanje kubivuga nanone nongeye kubivuga ni niba umuntu ababwira ubutumwa budahura n'ubwo mwemembere avumwe mbese nakubwiye ngo ibyaje nyuma y'ubutumwa bwa Pawulo urumva ko bose yabise ibivume nakubwiye ikimi nacyo muri shinani aho bagira gutya nakubwiye ngo iyo ugize gutya uhamagaye mogowa wamanura hano ugahamagara eje muregara niyo presipote ihagarariye afurika hanyuma iburasirazuba bwisi bahaye presipote diabolike yitwa amayemo hanyuma iburengerazuba bwisi akaba iwo bita bayemo ibyo ntabwo muzi iwo bita muri za monde amusirongi hano munsi y'amazi abajya gushaka ubutunzi n'intuze n'amajwi no kugira intuze uri kumurika kandi bakaba itegeko ryo gutingana satani aguha itegeko ariko nakubwiye ngo uri kwigirira nabi uri kwigirana uzapfana nabyo uzaborana nabyo kandi umuriro wa gihe no muragutegereje rero hanyuma 11 babandi noneho babesha rya dini ngo urumva ngo abantu badafigira uburere niwe utagira uburere twarezwe n'umwuka twarezwe na Yesu Kristo nakubwiye yuko ntabareze Danieli ntabareze Yosefu ntabareye umurezi wacu n'umwuka wera ni Yesu Kristo ni Imana haleluya yego kuko niwe watubumbiye mu nda za mama batubyara hanyuma 11 bene data ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubwo nange naje kukubwira yuko nta shyaka ry'abavuga butumwa n'abahanuzi nazanye ahanga ahubwo naje kuvuga kwa Kristo kwese akwiriye gushyikira mu mutima wawe akawuyobora kuko nakubwiye ngo nuko bakundwa dufite byasezeranijwe bimeze bityo twese imyanda yose y'umubiri n'umutima tugende twejesha rwose kubaha Imana 12 ngo kuko nange ntabuhawe n'umuntu kandi sinabwigishijwe n'umuntu ahubwo ni Yesu Kristo wabumpishuri nimba Imana yaremeye yuko abagore baba abadiyakonikazi igahakana ko abagore baba abashumba n'abapisikopi wowe iryo dini ry'ubuporo rikaza kuvuga ngo kubera ko bava mu Bwongereza kandi nagira ngo nkwereke ko ibitabo byose biyo byisi byandikirwa muri Grande Bretagne yara mu Bwongereza aho bita donc chevalier noir wanyumvise neza ifarashi y'umukara iba hari Grande Bretagne niho handikirwa ibi bitabo byo mu ntuze byo ngo umurinzi umunara w'umurinzi donc bino by'abatemwe de chauffe nakubwiye ngo isi iyi ngiyi isi ifite satani afite ubuturo aho bita muri triangle de Bermuda akagirana donc nahangaha muri donc de Yil hano mu ntuze mu Buhinde hanyuma repe en fe de sai nahangaha mami wata cyangwa maya cyangwa mayimuna akorera nakubwiye yuko ishitari cyangwa shiterote afite amapelasiyo menshi hariya muri za Scandinavie akoresha izina bita Edisa hanyuma muri donc americano latino agakoresha icyo bita macalena hanyuma tape enesab donc iniyo arabike cyangwa mondala agakoresha icyo bita ishtar hanyuma hano muri afurika bagakoresha icyo bita ngo nyina wa jambo cyangwa merif diverb aho babeshya ikibengo baba bagiye kugira gute amazi y'umugisha ari amazi yo muri donc ari pistrefaxie
wibeshye rega nakubwiye rega wowe ibyo wize nga nyine iyo uzongera cyangwa akagabanya uzabonisha urabizi neza ko nta bugingo utegereje ariko ukirwa usoma za velbum cyangwa na za grimoire urabizi ko ibyo dini byo muri 313 ndi kubikubwiye bakoresha za grimoire zo kuvuga za amayikantasiyo abantu baretse umwuka wera bajya munuze muri za kabale juif uyu munsi wa none akaza ari umuvuga ngo inkoni n'igitambaro cyo bita tarite cyangwa se tarite telmuduk talite telmudik hanyuma ntunuze ari umunuze muri israel ngo yangwa kugira ngo ugire amavuta uzajya muri israel ngo kugira ngo uzane no uri kubesha hari muri israel ni ukujya kuzana ibyo bita kabala cyangwa kabale juif wibeshya abantu wowe wibeshya abantu nimba imana itagutumiza kwica kandi iranakwitumye ibyo bintu byo kuza mubesha yesu azaduha umwuka wera kandi wibuke neza icyabaga kuri eliya wibuke icyabaga kuri elisa kandi icyo yesu yakimereye ubuntu yakimereye ubuntu ushobora kunkoraho na gato reka narwara n'agasatsi kapfuka yesu kandi yesu wibuke neza yahaye umuntu muri kuvugana kurama kurutabarana noneho kugira ngo unyumve neza ko ntasa n'ibikenya kandi ukuri yakujuje hano imana ntiyankebye ururimi ahubwo yampaye ururimi yarworoshe umwambaro wo gukiranwa hanyuma rero ngaruka yohana 10:35 ijambo riravuze ngo iki yohana 10:35 riravuze ngo yohana 10:35 ngo nuko ubwo yabise imana aba ijambo ry'imana ryajeho kandi byanditse na kabiri umurongo wa gatandatu ndaje nyasomye zaburi 82 umurongo wa gatandatu zaburi 82 aho bavuga yabitaga ngo sina muzabima 82 umurongo wa gatandatu nige wababwiye nti muri imana mwese muri abana bisumba byose none se ubwo uraza kugira intuze ngo arahe akubara ngo imana itabyara itagira ntikubyara nyine ntakuko itagira ibibyarwa imana ntiyabyara umwanda ntibyara ikinyo nakubwiye yuko imana ibyarira muri yesu kristo honyine gusa hanyuma ikinyoma ikintu gitangaje ni uko imana yaremye satani uwo mwita araho cyangwa mwita ngo jehova imana senga si yehova nabikubwiye hano muri ntuze mu byakozwe n'intumwa imana senga yitwa yesu kristo ahangaha ndabanza muvuge ahangaha abaroma icyenda gatanu haravuze ngo iki ngo ni bo bakomotseho kuri ba sogokuruza ndetse ni bo kristo yakomotseho ku mubiri ni we utegeka byose ni nawe mana ishimwa iteka ryose hanyuma hano muri timoteo wa mbere ibice bitatu umurongo wa 16 haravuze ngo si ugushidikanya ubwira bw'imana burakomeye cyane imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza wakumvise neza imana yaje muri donke muri forume y'umubiri iza mu bwiza bw'umubiri kugira ngo yerekane icyubahiro cyayo no gukomera kwayo rero abo bantu birirwa bakubeshya ahangaha Matayo 22:32 havuze ngo iki Matayo 22:32 havuze aya magambo Matayo 22:32 haravuga aya magambo ngo nijye mana ya Aburahamu n'imana ya Isaka n'imana ya Yakobo imana si imana y'abapfuye ahubwo ni imana y'abazima icyo kintu cyumve neza yuko imana ari imana y'abazima kandi kuwiteka gusa ari we mana niko Eliya yavuze rero imbaraga z'imana zigomba kubana n'abera bayo zigomba kubana n'abanyamugisha zigomba kubana n'abambaza izina ry'uwiteka baciye bugufi kuko ijambo ryavuze ngo iki hano muri yakobo ibice bine tepe enefode sadenesha yakobo ibice bine ahangaha umurongo wa mbere kugeza ku murongo w'icumi haravuze ngo yakobo ibice bine umurongo wa mbere kugeza ku icumi haravuze ngo mbese muri mwe intambara zivahe n'intonganya zivahe ntibiva ku byo mwishimira bibi birwanira mu ngingo zanyu murarikira ariko ntacyo mubona muritsa kandi mugira ishyari ariko ntimushobora kunguka muratabara mukarwana nyamara ntimubuhabwa kuko mudasaba murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi yemwe basambanye namwe basambanyikazi ntimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'imana nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'imana mbese mutekereza yuko ibyanditswe bivugira ubusa ngo umwuka uba muri twe urararikira ukagira n'ishyari ariko nubwo bimeze bityo imana irushaho kutugirira imbabazi nicyo gituma ivuga iti imana irwanya bibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu nuko rero mugandukira imana ariko murwanye satani
nanjye nibyo binkwire kurwanya satani mu izina rya Kristo Yesu. Nawe kandi ne satani agomba kumunga. Kandi satani nubwo yaza yaguhaya amavuta akaguha ikibiki, akaguha sharumeye. Eh waba umwanda imbere y'umuntu w'Imana. Hanyuma kandi nta muhanuzi wirukanka inyuma y'abagore. Ahubwo nubwo abagore baza yababwira ngo sindi wabagore ahubwo ndumwuka kandi n'ubugingo. Hanyuma umunani mwegera Imana nayo izabegera. Kuko Yosefu nigeze yigereza mu Kapotifari. Yerekanye gukiranuka. Yemwe mwe banyabya nimukarabe namwe ab'imitima ibiri. Nimweze imitima. Kandi impamvu usambana nuko nta sezerano ugira. Umuntu wese utagira isezerano arasambana. Kandi agasinda. Kandi agasinda ikibiki. Mubabare muboroge murire ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga. Ibyishimo bihinduke agahinda. Mwicishe bugufi imbere y'umwami Imana kuko aribwo izabashyira hejuru. Umuntu wese udacira bugufi Imana, Imana izamucisha bugufi. Kandi gucisha bugufi izakuramende izakumenaguza ububasha bwayo mu izina rya Kristo Yesu. Hanyuma rero ijambo ryabajije umuntu, umwana w'umuntu ryamubaza ngo ahanga ijambo ryavuze ngo iki 29 Yesaya umurongo wa 18 kugeza 21. Ijambo ravuze ngo uwo munsi igipfamatwi kizumva amagambo yo mu gitabo, n'impumyi zizaba umukazi kiri ubuhumyi n'umwijima, kandi abagwaneza nabo bazagwiza umunezero no kunezerwa mu Uwiteka, n'abakene bo mu bantu bazishimira Uwera wa Isirayeli, kuko umunyamwaga ahindutse ubusa n'umukobanya ashizeho, n'abashaka ibyo gukiranirwa bose bararimbutse, nibo bacumuza umuntu mu ijambo kandi uburanira mu mwaruro, bamutega umutego umukiranutsi bakamuyobesha ikitagira umumaro. Amen. Rero Imana ibiki ibyago umugome. Rero nimba ari cyo wambaza kuko nubundi mfite byinshi navuga kandi Yesu aracya. Yesu yatubwiye byinshi byo kuvuga kandi tuzaza tubivuge kandi abanyarwanda bazoroherwa bakire mu izina rya Yesu Kristo. Ariko bareke kubabeshya, bareke kubabeshya. Nta muntu w'Imana wirukanka inyuma y'amazu, wirukanka inyuma y'amamodoka. Nakubwiye ngo araba bashaka kugira ngo bajye guhanura umukuru w'igihugu kugira ngo bagire gute bamenyekane. Umukuru w'igihugu bibaye ngombwa ko Imana imukenera cyane yamurotesha cyangwa se nyine ubwo agakenera ahubwo umuhanuzi. Ariko ntabwo abantu aribo bajya gushaka umwami. Kandi nakubwiye yuko umwami ari wushyira hejuru. Umwami ni wushyira hejuru wo yasize. Yego. Uri kunyumva neza. Kandi nta bisigo biba mu murimo. Kandi nakwibukije yuko Imana ntibayivugira, nta nubwo bayikorera. Ahangaha mu migani ibice 8 umurongo wa 30. Mu migani ibice 30 ibice 8:30 baravuga ngo 8:30 baravuga ngo aravuga aya magambo ngo icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga kandi nari umunezero wayo iminsi yose. Imana rero yari ifite Yesu Kristo nk'umukozi w'umuhanga, we ntacyo kuyikorera kuko ijambo ryavuze ngo icyano mu Befeso. Hano mu Befeso ijambo ryavuze amagambo ibice bibiri Abefeso murongo w'icumi yavuze ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo abantu ngo tuyigenderemo. Hanyuma hano Yuda naho ujye usoma kiri ariko wibuke neza Yuda 1:4 ko avuga ngo kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka n'abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wayo. Imana iri kukubaza nti waseseye, ese ibikuzuye ni ibiki? Hanyuma Imana yambwiye ngo nkubaze wa mugore, ninde wagutumye kwigisha, ninde wagutumye guhanura, ninde wagutumye gushumba? Ubu ijambo ku ijambo Imana yambwiye yuko abagore ijambo riza bitwa ko ari abapasiteri n'abaposa, yavuze ngo ijambo n'imirimo bizabatsinda. Ijambo n'imirimo nabikubwiye, ijambo n'imirimo bizagutsinda. Imana yaguhaye umwuka wari guha kwingingira igihugu, kwingingira abanyarwanda, kwingingira umuryango wawe no kuwusengera. Ariko wowe kushaka uko ushaka kwibona. Ahangaha ijambo riri hano mu Bakorinto ba kabiri. Rega nakubwiye abantu bajya bakubwira ubutumwa butarimo hano muri Bibiliya, ujye ubirukana nepo. Ujye ubirukanira kure mu izina rya Kristo Yesu. Hano mu bice 10 Abakorinto ba kabiri. Murongo w'icumi haravuze ngo kuko bavuga bati ewe mereye wenda 12 wenda kugira ngo twihutishe, kuko aravuze ngo kuko tudatinyuka kwibarana cyangwa kwigereranya na bamwe biyogize ubwabo biringaniza ubwabo kandi bigereranya ubwabo nta bwenge bagira, nawe twe ntitwirata kurenza urugero, ahubwo dutekereza urugero rwacu ko ruhanye n'ingabano zaho Imana yatugereye ngo tugere no kuri mwe.
ntidusingira kurenga ingabano zacu ngo tumere nk'abatageze kuri mwe kuko twageze no kuri mwe kuko tuzanye ubutumwa bwiza bwa Kristo ntitwirata kurenza urugero ntitwirata n'iby'abandi bakoze ahubwo twiringiye yuko kwizera kwanyu ni gukura tuzashyirwa hejuru ku bwanyu ku byo twagerewe ngo twagurirwe kuvuga ubutumwa bwiza mu bihugu biri hirya yanyu so kugira ngo twirate ibyo dusanze byiteguwe byagenewe undi ahubwo wirata ni yirata uwiteka kuko uwiyogeza atari we ushimwa keretse umwami wacu yogeza niwe ushimwa nanjye nabikubwiye ngo umwami wacu cyangwa se umukuru mu banyarwanda niwe wogeza umuntu bitewe n'ishimwa muhaye uranyumva neza kugira ngo wumve neza icyo ndi kuvuga imana itarabibahaye Yeremiya 30:21 haravuze ngo Yeremiya 30:21 haravuze ngo tape enefo desaya kandi umwami wabo azakomoka muri bo n'umutegetsi wabo azava muri bo nzamwegereza nawe nzatuma nyegera nshiki ninde watinyuka kunyegera ni kuwiteka abaza hanyuma wowe urinde wegera ku gicaniro cy'uwiteka imana yambwiye ku gicaniro cy'uwiteka bacyujujeho uburozi bakizuzaho ikibi bajya gusambanira ku bicaniro by'uwiteka bamwe akagenda akambwira ati nusongora nurongora nusambanya abakobwa b'amasugi niho uzajya ugira imbaraga ugire gutya hanyuma bagwe ndeba hano nugira gute nujya wowe uzashaka abari b'amasugi ubasambanye hanyuma noneho ujye ujya aho ngaho ku rutambiro cyangwa icyo bita altar cyangwa pitbull kubera ko imbaraga zawe nimba zigwisha abantu nakubwiye yuko amaboko y'Imana arayo gukiza kandi nayo kurokora amaboko y'Imana si ayo kuzimiza nakubwiye ngo nimba arategetse ijambo rivuga ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ariko wowe amaboko yawe nayo gusenya umurimo w'Imana kandi nakubwiye ngo nimba uri kubaka Yeriko wirebe neza kuko ariko twebwe Yesu yaduhagurukije kubaka Yerusalemu kandi Yerusalemu simvuze Yerusalemu yahariya mu Bisirayeli navuze isezerano cyangwa kubaka Yerusalemu iva mu ijuru cyangwa kubaka ubugingo nibwo Yerusalemu ntugereranye n'uyu naza Tel Aviv cyangwa hariya kwanuze kwa Benjamin Netanyahu rero nakubwiye yuko ufite ubugingo avuga iby'ubugingo hanyuma ufite ikinyoma akavuga iby'ibinyoma hanyuma we nimba ushaka ishyirahamwe ushaka aho wibaruza kuko mwese muhora muvuga ngo murashaka za adresse kubera ko ubwo se nakorera ubukwe he ngo nyine ngomba kujya kubukorera ngo nyine ahantu hari abage nakubwiye rega sirendezo cyangwa mamiwata hariho n'igihe nakubwiye ngo ibyo byo gututubikana ngo Imana iguhe igikundiro no kugira twebwe ntidukenye ntabwo dufite ubworo bwo gukina amashyi yawe no gukubitirwa amashyi bavuga ngo umuntu w'Imana arahageze nimukubitire no kuvuga niryo vuga butumwa ngo munyeganyeze mugira amen ese wiri guteresha abantu amen haleluya Imana nyagasani Imana cyakoze Imana yongere guhira ubuyobozi bw'u Rwanda yirukana inzererezi n'ingegera wanyumvise reka nsobanurire iryo jambo riri mu ngegera kugira ngo hatabo batazajya bavuga bati uriya muntu w'Imana avuga amagambo atandiye ahangaha Ezekiyeli bice 20 umurongo wa 25 n'uwa 26 ndayasoma nuko mbaha amategeko atabonerewe n'amateka atababeshaho kandi mbandurisha amaturo yabo kuko bacishije imfura zabo zose mu muriro kugira ngo mbahindurire ingegera babone kumenya yuko ari jye Uwiteka kandi hari naho abita ngo abayuku n'ubutarutana aho ngaho muri Ezekiyeli bice 2 hanyuma umurongo wa kangahe wa 12 hanyuma ahangaha Ezekiyeli mu bice bitatu Ezekiyeli bice bitatu ndaza gusa nk'usubikira hano muri Ezekiyeli bice 14 ijambo riravuga ngo Ezekiyeli bice 14 no mu bice 13 ubwo ni ku mwuka anyoboye hanyuma haravuze ngo Ezekiyeli ibice bitatu umurongo wa 17 haravuze ngo mwana w'umuntu nakugize umurinzi w'inzu ya Isirayeli nuko wumva ijambo ryo mu kanwa kanjye ubumvishe ibyo mbaburira nimbwira umunyabyaha ni gupfa ko uzapfa nawe ntumuburire cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha umwihanangiriza kuva mu nzira ye mbi ngo ukize ubugingo bwe uwo munyabyaha azapfira mu byaha bye ariko ni wowe nzabaza amaraso ye ariko nuburira umunyabyaha ntave mu byaha bye cyangwa mu nzira ye mbi azapfira mu byaha bye ariko haleluya hanyuma ahangaha muri Ezekiyeli bice 14 haravuze ngo 9 ngo umuhanuzi nesha uko akagira ijambo avuga ryo witeka n'iryo uzaba umwishukiye kandi nzamuramburira ukuboko kwanjye muri mburave mu bwoko bwa Isirayeli nabo bazajyana n'ibibi byabo ibibi by'umuhanuzi bizahwana n'ibibi by'umumpanuriza hanyuma wowe ujye ureba ibyo uhanura kugira ngo umenye neza yuko ibyo uhanura bitazagukurura mu rubanza Imana igishuka abahanuzi kandi tape enefodisane nshaye wibuke ya magambo ari hano mu kubara 22 aho umwami Baraki yashukaga nani Baram ngo naze avume Abisirayeli hanyuma rero nakizavuma umukiranutsi
ubwo bwoba bwawe nuko nyine udafite impamvu zo kugira gute zo kwizera Yesu Kristo ariko nukuvuga ngo imigisha Imana igiyikura mu mivumo kubera ko nyine hari umugisha wo kuva mu mifatango 22 ijambo riravuze ngo 17:34 aravuze ngo 17 ngo kuko azagwe ndahera 15 bajya kwa Balamu bajya kwa Balamu baramubwira bati Balaki mwene Sipori ngo ntihagire ikikubuza kumwitaba kuko azagushyira hejuru akaguha icyubahiro cyinshi cyane kandi ngo icyo uzamubwira cyose azakigukorera none ngo ngwino arakwinginze umuvumire abo bantu hanyuma icyubahiro rero wakuye mu isi uzakimanuka ni kuzima kubiri hano muri Yesaya ibice 14 ahanga reka nsome umurongo wa 38 muri iki gice cya 22:22 mu kubara Balamu asubiza Balaki ati dore noneho ndaje ariko hari ijambo na rimwe nshobora kuvuga ubwanjye ijambo ry'Imana izashyira ku kanwa kange niryo nzavuga ariko abantu bagiye bayashyiraho kubera iki kubera indamu Petero yarabivuze hano mu bice bibiri Petero wa kabiri ahanga kubera indamu bagiye bashyira amagambo y'ibinyoma mu kanwa kabo rimwe kugeza gatatu aravuze ngo muri Petero wa kabiri rwa Petero ariko nkuko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli niko no muri mwaza abigisha b'ibinyoma zazana rwihereranwa inyigisho zireme ibice zitera kurimbuka ndetse baziyakana na shebuja wabacunguye wumve neza inyigisho bakwigisha ko zitazakuzanira kurimbuka ngo bizanire kurimbuka gutebutse ingeso zabo ziseni nyebaza zikurikiza batukisha inzira y'ukuri kandi rari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe bababwiye amagambo y'amahimbano ariko iteka bacireho uhereye kera ntirizatinda no kurimbuka kwabo niguhonikira wowe uvuga ngo Imana ukunda kuratangira ababarira reka usoma hanga gatanu ngo kandi ubwitababarira isi ya kera ujye usoma neza Imana irababarira ariko hariho n'igitababarira kandi nahangaha kuri ndi kuresa yavuze ngo Esawu yashatse uburyo bwo kwihana ariko ntiyabibona kuko yari yagurishije umugisha we rero ushobora gukinisha ubuntu Imana yakugiriye ariko ugahita ucirwa hiteka hanyuma anga kandi yarabivuze kunuze kuri Sawuli ku mukozi w'Imana bitwa Sawuli wasimbuwe na Dawidi ngo kandi ubwo itababariye isi ya kera ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi barindwi gusa ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure ujye wibuka neza ko umwuzure n'abana bari mu nda n'abagore bari basamye iryo joro bose bararimbutse hanyuma n'abasaza kandi uwarimbutse icyo gihe wese ategereje umuriro kandi n'ubu ari kubabazwa kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomo n'i Gomora iyitwitse igira ivu Imana yarayimbwiye ngo kubera ubwo butinganyi buri kuza mu isi reka mbe mbishyize nuze kubera ko bakunda kuvuga ngo globalization ngo civilization iri global ugakangisha ngo tugomba kumenya imico ngo y'abafaransa ngo y'abahinde Yesu ntakeneye imico y'abantu Yesu we arihagije yavuze ngo mubabera we hanyuma uwo muco w'abanyamerika nico n'umwanda n'ubwo butinganyi n'uwinuze niyo myambaro y'abanyamerika ngo kubera amakobo y'ininuze ni girls n'ibindi bintu nibyo abanyamerika bizajya mu mwobo by'abarusiya bijye mu mwobo by'abafaransa n'abanyabura bijye mu mwobo kuko utazatsindishizwa n'ubwirabura cyangwa ubuzungu kandi ubunyarwanda si bwo buzaguhaga kubona ubugingo ahubwo wowe wa munyarwanda we kiranukira Imana ubere umugisha abanyarwanda hanyuma uzatuma abantu batinya Imana bubaha Imana bakore neza hanyuma kandi uzabona amakamba mu bwoko bw'abanyarwanda wenda nushaka uzabwiriza n'abandi ariko banza repe enefodesa environnement ya weze imbuga ya kugira ngo uzabone umusaruro muzima hataho utazaba igitovu n'amahwa Imana ikagutwika mu izina rya Kristo Yesu amen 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 reka tugushimire ku kiganza kizuduhaye nuza kunyumira turi bukora ikindi kiganiro cya kabiri ngugire ibyo ngira nkobazamo yego nzi kujya ibyo nkobazaho ahubwo reka tugisubikiye hano buri wese yumvishe nta na comment narenzaho amagambo y'Imana ntibateraho comment abantu bigize ihene bashaka nakubwiye ko comment zawe ni z'umwana Imana gende rega sinkene amashyi yawe kumbwira kuko ni wantu kubera ko wowe kumbwira ngo yavuze neza biramaze Yesu ntabwo Yesu ku musaraba apfa bavugaga ngo yakije abande wowe iza kumbwira ngo wanavuze neza wiza no kumbwira ngo navuze nabi icyambere sinkuze wahenewe ahuri ariko na ijwi ryanjye rigomba kugera munoza wa musambanywa n'umusambanyikazi umwibone n'umwibonekazi umunyakinyoma n'umurezi n'umurezikazi uri kubesha abantu ngo abantu bagiye gushyiraho umunsi umwe ngo gusenga inyamaswa kubesha abantu ese ubwo wowe kuvuga ngo uri umunsi w'isabato cyangwa uri umunsi wa karindwi ntiwasengera umuntu ngo akire indwara Yesu yarazikizaga urumva idini ryawe atari irya Satani urumva umurezikazi nawe atarakuyobeje ubesha abantu
hanyuma kabiri wowe wakavuga hey ayo maherena nizo niji nimba ijambo rya kubwiye ngo ari ku mugore wese yasenga cyangwa hano hanyuma mwebwe babazana amaturo ngo ubuno ngo inama yobera amata kwa Yesu umva ko ijambo rivuga hano mu wa Filipi 3:15 ngaruke neza kuri abo bantu babinyamadini aba Filipi ibice bitatu murongo wa 15 aba Filipi ibice bitatu murongo wa 15 uko Imana yambwiye ariko ubundi wacicitse ubundi tutubikane ntuzi ariko uzi wakigiye kubapfuye bake ni biki bamanukanye ngo urumva ngo nzabyara babiri mbashije kugira izo plan n'izo planning za uzamanukana na zikuzimu abo nakubwiye urugero rw'abashinwa ntabwo ari wowe nyine ese iyo upfuye ugaruka kuyobora umwana wawe ngo amenye uko akwiriye kugira wakoze neza kuziturwa neza ukagira neza abaturanyi ukagira neza abanyarwanda aba bantu bakoresha impano ngo za karita ni abashinwa cyangwa n'abandi baza kugira ino ese ubu baza kudukorera iby'ubuntu hanyuma si amaboko y'abanyarwanda cyangwa n'ikindi nuko babona yuko abanyarwanda nyine natwe nyine dushoboye ntabwo nkuko twabakena natwe badukenera abantu rero bituma turirimba isi cyangwa turirimba abantu abantu ntibave mu byaha hanyuma aha ngaha mu Bafilipi ibice bitatu murongo wa 15 ubwo nkubwira yuko ni kandi no mu bakorino ba mbere bice bibiri kabiri kugeza aho 16 yasoma kuri iryo dini kugira ngo ritazongera kuyobya abantu ngo nuko rero mwabatunganijwe mwese uko mungana mwe namwe mube ariko muhuza uwo mutima kandi niba hariho ikibatekereresha ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo ariko rero ukuri dusohoyemo aba ariko dukurikiza hanyuma anga mu Bafilipi bambe nani mu bakorino bambe ubwo narindi gusubiza iryo dini nayo izo komantari zanyu muzazihore muzaziho zareke kunshima muzashima Imana ko nakubwiye ko uzashima Imana itanga umwuka wera atanze Yesu kubuntu hanyuma nyine ujye usengera nayo byo kuvuga ngo wabwirije neza cyangwa namaze nimba nabwirije neza nime kandi uko tani Yesu Kristo hanyuma wakoreshwe n'abantu kandi nyine yarakijije abana Yesu ni cye cyaherafite mwe muzi gukomentinga ngo yavuze we sinkeneye amajwi yawe no gukubitwa siniyamamaza ukeneye ko yihaye icyambere sindi depite sindi ministre kandi sinzajya muri ibyo kuko Yesu yangabiye umurimo kandi sindi na ministre kwa buri ngo Yesu ni ministre de Dieu cyangwa de Jésus Christ ngo nusomore genero ngo turi abajenerale ngo turi abasirikare ngo turi abaje kwa Yesu nta abajenerale muba abagaragu wowe uraza kubeshya ngo uri generale kwa Yesu turabona abagore babeshya ngo nuze ngo twebwe turi abasirikare ngo bagiye nitwa generali undi ntuze turabe abandi bakiyita ibifaru ngo n'intuze muzaniyita ingonokera n'inzoka hanyuma umva uko ijambo rivuga aha ngaha abakorino ba mbere ibice bibiri umurongo wa 3 nabanaga namwe mfite intege nke nanjye Imana ibimpe ninyamindi umushyitsi mwinshi nibyo navugaga nkabwiriza nanjye ibyo navuze nibyo nabwirije si ishyaka ry'abanyawinkingi aho mvuka si ishyaka ry'abinyamagabe si ishyaka ry'abikigali kigali nta kirusha nyamagabe na nyamagabe nta kirusha kigali Yesu Kristo ni byose ku muntu ukiranuka kandi ubwo dufite umwami wageze inyamagabe nawe abita abanyarwanda uri inyamagabe ni umunyarwanda n'uri kigali nawe ni umunyarwanda two tuntu twanyu turabinuze nabo ku gikongoro nabo mu bishihe nabo two tuntu two kudisikirimina n'utundi tuntu nuwa nyaruguru nuwa ki wowe uri wehe hanyuma ubwo uvuka Kigali ntabwo bakujyana Rusororo ntubara iyo kanseri igufashe bigenda gute we iyo umubabaro n'agahinda gugufashe ntabwo ubabara hagiye wibuka ko uri umuntu ubu kareka gukangana no gukangisha hanyuma ngo nibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu ahubwo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga kugira ngo kwizera kwanyu kudagarira ku bwenge bw'abantu ahubwo mu mbaraga z'Imana abantu bari kubigisha amateolojiya n'amahitete ngo ugomba kujya uvuga gutya udakomeretsa Imana Yobu yaravuze ngo irakomere Yobu ubwayo Imana yaramubabaje ibabaza umwana wayo kandi yavuga ngo kugira ngo uce ubone ubugingo uzaca mu rupfu kandi urupfu rurababaza rero wowe uri kubesha Pawulo baramubamba bamuca umutwe na Petero baramubamba amagambo Petero yavuze yarayapfiri ayo Pawulo yavuze yarayapfiri ariko kuko wowe uri gubesha abanyarwanda wiri gubesha abantu ngo nimuzane amaturo kuki ubwira abantu gutanga icya cumi ntubabwire aya magambo yose yuzuye muri bibiri kuki nyine uza kujonjora ibiri mu nyungu za ukababwira amagambo y'amahimbano nk'uko Petero yabivuze hanyuma hanga 6 icyakora ubwenge tubuvuga
mubatunganijwe ariko umenye neza kuha ituro muwa mugiranye isezerano imana korera uzamanukana nazo mu mwobo kandi nakubwiye ko abapasteli n'abaposto n'ababishopu benshi nyamara mu binoma donc habayeho nomenclature ubundi nomenclature nayo nyize muri shimi donc nomenclature des éléments chimiques tableau périodique ariko uza kwinoma bishop ese kuki wiyita bishop sha kuki wiyita aposto kuki wiyita evangelist you know ngo kugira ngo burero njemo no nabatindi nabatindikazi bagirino ngo kugira ngo nyine ngo akire kutiga kavuga ngo je suis evangelist na rurumba ntiranabivuga ngo ntabwo yavuga ngo evangelist ahubwo ndi evangelist ndi mutumishi mutumishi ni giswahili kuki utavuga nyine ko akanwa kae kabereye kuvuga ineza n'imbabazi bya Yesu wi woroheje ariko bazanga ngo ndi evangelist ndi mutumishi mutumishi ni biki nyine mutugi kesko nyine indimi zose zizahamye nyine mutumishi bivuga iki apotre nyine yo donc apostasia reverande ngo kugira ngo winome kuruta abandi bantu je suis donc revera pasteur kera erega nari nanazi yuko aba pasteur kugira ngo ubundi banagire gute banabwirize ubutumwa gye naravugaga nti ibyo bintu byo kubwiriza ni bya Yesu sinzabishobora nubundi ntinzi ko njya numva abarukore bafite ibijwi bivu haleluya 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 namazima nabantu bima kunigikijwe kubera ko ari iby'abantu byose kanigijwe ngo bagutinye no gushyiraho amasiroga gena urumva ibyo bintu numvaga imana ntabwo ibyo bintu bira bintu by'abapasteli ntabwo nabishobora nge mfite ijwi ritoya ariko ritari pelokant ahubwo riri donc ribe ritari ko ribe percent voix percent navuze ngo ijwi ryinjira irya foster rige ryinjira kandi ryinjiza ubutumwa bwiza mu matwi yabumva n'abakwiriye kumvira mu izina rya Kristo Yesu hanyuma rero karindwi ngo ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana ari bwo bwenge bwahishwe Imana yaringanije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro mu batware b'iki gihe nta wami w'icyubahiro ariko nk'uko ibyanditswe ngo ibyo ijisho ritigeze kureba n'ibyo ugutwi kutigeze kumva ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda ariko Imana biduhishurishije umwuka wayo kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane urumva rya dini rivuga ngo ni amayoberane nuko badafite umwuka kandi Imana iza kumwira ko ngo habayeho muvoma karisimatike kugira ngo iryo dini abantu badakomeza kurivamo bajya gushaka ubuhanuzi iyo muvoma karisimatike kugira ngo iyo by'abantu hanyuma ngo mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza aho kugira ngo amenye ijambo ry'Imana ahubwo ajya kuburana icyo kimina aho kugira ngo amenye ijambo ry'Imana akajya kuburana ngo uwo munsi ngo isabato ninuze hanyuma ntitukire abo isabato kuko isabato ntacyo yanyuze isabato siza kundondora ninuze ahubwo nahereye ubuntu no kwizera mu mpamvu zo kwizera umwami Yesu Kristo hanyuma ngo keretse umwuka wa wundi umurimo n'iby'Imana niko biri ntiwabimenya keretse umwuka wayo hanyuma ariko Imana twara munara muhawe naramugabanye 12 ariko twebwe ntitwahawe ku mwuka w'isi Imana ishimwe cyane ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye ibyo Imana yaduhereye ubuntu aribyo tuvuga ariko ntitubivugisha amagambo akomoka mu bwenge bw'abantu ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka dusobanuza iby'umwuka iby'umwuka bindi ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka ariko umuntu w'umwuka arondora byose nyamara ubwe ntamurondora mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo nturi umujyanama w'Imana ntiwayigira inama hano mu migani 21:30 ryakubwiye ijambo ngo nta bwenge nta buhanga nta n'inama byabasha kurwanya iki Uwiteka gabanya inama zawe no kugambana kwawe kandi Imana yakubajije ngo umurimo ukora niwe wahamagare kuki ujya kubwirize itaragutumye kuki ujya guhanura itagutumye kuki urape enfo de sadenisha ujya gushumba itaraguhaye ubwo butware bwo gushumba Imana y'amahoro ni guha umugisha wihane kandi nutihane Imana izaguhana kandi satana azakuri mu izina rya Kristo Yesu amen reka tugushimire Imana y'amahoro iguhe umugisha kandi Imana y'amahoro ikomeze ikwagure amen reka tugusabe noneho birashoboka ko ari umuntu ugiye kumva ubutumwa bwiza akifuza no kwihana kuza kwatura akamenya ukuri babwenye ukuri kuko niwamenye ukuri niko kuzaba batu amen nomero twazitanze ndakeka bazumvishe niba ngo ndazazana zazishya no kuri screen ahubwo reka tugusabe usengere abantu b'Imana reka sangere igihugu cy'abanyarwanda yego naho ibindi byose nanashima je nakubwiye ngo shimira Imana yaduhaye umunyarwanda uyobora abanyarwanda
kudatinyishwa n'amagambo wundi umuntu udati wundi abanyamasengesho mukwiriye gusenga ariko uyu munsi wa none umuntu avuga ubutumwa aho kugira ngo ubwumvire cyangwa utinye ukaza kugira ngo kumuhe abantu aho kugira ngo bajye gusenga ahubwo bagiye mu masirabisi nko muri za theology data mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ikunda u Rwanda n'abanyarwanda ntabwo urobanura abantu ku butoni nuri Imana ya Isiraeli ahubwo uri Imana y'u Rwanda kandi Isiraeli siyo nsengeye ugirire neza abanyarwanda ugirire neza u Rwanda ugirire neza ubuyobozi bw'u Rwanda n'abayobozi baruyobora ubahe kubaho ubahe kurama ukomeze kubaho ubwenge no gutungana kandi ushimwe yuko ujye ufatana nabo ibyemezo nongeye kuvuga ngo Imana ihe umugisha kandi hire abayobozi bafatana ibyemezo icy'Imana yemeje mu ijuru Imana nihire uyobora abanyarwanda ihire abaministre ihire abasirikare ihire abapolisi ihire abakobwa b'abanyarwanda basinduka ububi basinduka ubusambanyi basinduke kuroga basinduke kwigira ibyo badakwiriye kuba byo bagere ku rugero Imana bashakaho nibwo izabahira ikabaho umugisha uw'ikibi nakireke niwo umugisha kandi uri mu mpamvu zo kubabara yihangane Imana ifite impamvu y'icyo kandi nabwo nabarwaye nohereje marayika w'Imana cyangwa nohereje umwuka wera w'Imana umenya abantu aborohereze kandi abakize mu izina rya Kristo Yesu amen.